Reka tubahe ikaze nshuti bakunzi ba Flash TV muri cya kiganiro cyacu cya buri cyumweru kuri iyi saha ya saa moya. Saa moya nibwo twe dutangiye ikiganiro, saa moya nizere ko abadukurikiye mwe muri mu rugo n'abadushobora kudukurikira bakoresheje uburyo bwa internet batureberaga kuri telefoni cyangwa ubundi buryo ari kuko biri kose. Birakorwa turi mu rugo kuko ni ku isaha ya saa moya tugomba kuba turi mu rugo umwe mu myanzuro cyangwa mu cyemezo cyangwa mu mabwiriza yasohowe mu nama ya minisitiri iheruka ko saa moya buri muturarwanda wese agomba kuba ari mu rugo mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID gikomeje guhangayikisha isi kidasize u Rwanda mu cyumweru cyashize hagaragaye imibare navuga ngo idasanzwe kuva iki cyorezo kigaragaye mu mezi agera kuri atanu ngira ngo twari tutarabona abantu 200 tutarabona abantu saga 660 mu cyumweru kimwe ariko muri cyumweru dusoza iyi mibare yaragaragaye nimugoro wahagaragaye nanone abari hejuru y'ijana mu gihe harimo gukira abantu bake hakandura benshi ubwo nuvuga ngo muri mu rugo rero reka tubahe ikaze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nko nari mbivuze turaganira noneho turebera hamwe ingamba ziriho zo kwirinda COVID uburyo bwishyirwa mu bikorwa hafunzwe isoko rya Nyarugenge irwo ni isoko ryo mu mujyi abantu bazi hafunzwe isoko ryo kwa Mutangana ni isoko rya Nyabugogo abantu bazi ribamo ibiribwa navuga ngo bibisi cyangwa harangurizwe ibicuruzwa bitandukanye bikomoka hirya no hino mu gihugu by'ibiribwa kubera ko muri ayo masoko imibare yari imaze kugaragara ko ari myinshi y'abantu icyorezo cya COVID-19 ubu rero noneho turimo turibaza nyuma y'amabwiriza mashya yaje harimo gufunga ayo masoko harimo kuba hari abasabwa kugera mu rugo saa moya twese usibye wenda bashobora kuba bari mu kazi kari ngombwa kubera icyo abantu barimo gutinya polisi kurusha uko batinya COVID. Ese ni amakuru twakiriye ko COVID uburyo ifatamo budateye ubwoba cyangwa nuko twananiwe kwakira ibyidusaba amabwiriza ko adusaba kureka byinshi byari bidutunze. Ibyo byose turabirebera hamwe rero muri kiganiro. Kiganiro Limited Press igenda Mutesi Scovia nk'uko bisanzwe. Mu kiganiro cyanjye rero ntabwo ndi genyine ndi kumwe n'abatumirwa bari budufashe muri iki kiganiro kugira ngo tuze ibyo byose nari mvuze izo mpamvu nibwira nk'umunyamakuru namwe mudukurikiye muri butanga ibitekerezo mukoresheje imirongo ya telefoni muhamagara cyangwa mwandika ubutumwa bugufi ariko noneho mu kiganiro turi kumwe n'abatumirwa. Reka mpere kuri polisi abantu mwese ntabwo muzi ko polisi ari imwe ku isonga mu kubahiriza aya mabwiriza mu kudufasha kureba ko twayubahirije nubwo ntakwibagirwa n'abanyerondo b'umwuga baba bahari muri karitsiye batubwira bati amasaha aragiye. Turi kumwe rero na Chief Superintendent of Police akaba ari Kabasha Harid ni umuyobozi wungirije ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho muri polisi tuguhaye ikaze mu kiganiro murakoze nshuti kuba ndi kumwe na Harid nuko nk'uko mwabibonye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za Flash n'izanjye bwite twari kuba dufite CP Kabera John umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ariko ntabwo yabashe kuboneka ariko polisi irahari murabona ko turi kumwe na mugenzi we bakorana kandi aradufasha muri ikiganiro kugira ngo tubone amakuru ashyitse murakoze cyane kutwuza mu cyimbo cya Fande nawe murakoze cyane kuba mutwakira murakoze cyane turi kumwe na Dr. Yvode Nizeyimana akaba ari umuganga nk'uko afite title ya doctor n'umuganga nk'umuvuzi akaba ari umwe rero mu bari mu itsinda ririmo guhuza amakuru n'ikurikirana ryo kurwanya icyorezo cya COVID muri RBC tuguhaye ikaze mu kiganiro turi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wanjye Modesta Nkurikiyimana ni umunyamakuru w'umwuga turi kumwe muri kiganiro araza kudufasha muri urwo rwo kureba uko amakuru yumvikanye navuga ngo inkuru mbi yumvikanye i Rwanda ko hagaragaye icyorezo abaturage bakiriye bate aya makuru y'iki cyorezo yaje ati murakoze rero namwe nk'uko mpora mbivuga ntabwo ikiganiro cyacu ari ivanjiri ngo muze kucyumva muvuge ngo tubishimiye Imana muraza gukora ibishoboka namwe mutanga ibitekerezo butumwa bugufi murabona nomero za telefone kuri screen zanyu cyangwa kuri televiziyo nk'uko tubivuga muza gukoresha mu rwego rwo kugira ngo tuze kuganira duhuze ibitekerezo ibyo twibaza ibyo twibwira n'ibyo mwabaza namwe ubwanyu n'inama ndetse no kugira abandi inama hari igihe ibyo twibwira byaba atari byo ariko mwe mufite amakuru ahagije reka rero dutangirane na Dr. Dr. bwa mbere mu Rwanda humvikanye ko nyuma y'isi yose COVID yumvikanye mu Bushinwa na ntibisubiremo iragendera kuri rakura reka bari ko mvuga umunsi umwe bucya igeze i Kigali yumvikana i Kigali iziciye mu ndege zanwa n'umuntu wari uvuye hanze nk'uko itangazo rya RBC ryabivugaga rivuga ko umuntu wagaragaye wa mbere yari yaje n'indege runaka agaragara i Kigali iyo ndwara irakomeza irakura bwa mbere mutangira gutereta cyangwa ndi buvuge ngo gukurikirana iyi ndwara mwarebaga uwanduye mukareba n'uwo bahuye n'abandi
Ese ayo makuru uko mwayaduhaye nuko mwakurikiranaga umva abaturage barabonye makuru bari bakubona kugira ngo tumenye niba ariyo mpamvu udatinya COVID tugatinya police. Eh murakoze cyane. Ntabwo navuga ko amakuru atagitangwa nkuko yatangwaga ahubwo ugenda iyo urebye aho icyorezo kigeze mu gihugu cyacu bitanga umurimo ukomeye umukoro ukomeye ku mpande zose ntagari ku baganga gusa ntagari kuri polisi gusa ahubwo ni igihugu cyose muri rusange ndetse n'abaturarwanda wenda mpereye gatoya mu kwa mbere ntekereza ko mu kwa mbere nibwo twatangiye icyo bita preparedness cyangwa se kuba ready kugira ngo twirinde icyorezo ntekereza ko iyo tuza kudatangira mu kwa mbere twari kuba twanabonye cases za COVID imbere y'igihe twaboneye ya mbere mu kwa gatatu byashobokaga ko tuyibona mu kwa kabiri byashobokaga ko tuyibona mbere yabo ariko ibyo byose ni ukubera ko igihugu cyashyize imbaraga mu kurwanya kino cyorezo nzi ko ndabyibuka neza kuko ndi mu bantu ba mbere babashije kujya mu byo kurwanya iki cyorezo nibuka ku itariki 27 z'ukwa mbere nibwo ikipe ya mbere yatangiye gukora ibikorwa byo kurwanya icyorezo kugeza ubu ngubu rero urebye urugendo rw'icyorezo cyangwa se uko icyorezo cyagiye gikura mu gihugu cyacu ni ibintu bidasanzwe kubera ko mbere twatangiye guhangana n'icyorezo n'isi yose muri rusange itaramenya itaragira amakuru ahagije kuri iki cyorezo murabizi neza bwaracyaga bakakubwira ngo kwirinda iki cyorezo ni ubu buryo kurwanya iki cyorezo urakoresha ubu buryo aba barambara agapfukamunwa aba ntibakambara ariko ibyo byose byaturukaga ku makuru abashakashatsi kuri iki cyorezo babaga bagezeho murabizi ko hari igihe kigeze kugera bakababwira ngo abafite ibimenyetso nibo bambara agapfukamunwa gusa abarwayi nibo bambara agapfukamunwa gusa ntabwo ari ngombwa ko bose bambara agapfukamunwa ariko navuga ko icyo nicyo urwo ni rwo rwego amakuru yo kuri coronavirus niho yarageze ariko aho bigeze ubu ngubu tumaze kugira amakuru menshi aturutse mu bushakashatsi atwereka uburyo yandura atwereka n'uburyo dushobora kuyirinda ku buryo navuga ko u Rwanda ruri ku kigero cyiza mu kugira amakuru yo kwirinda iki cyorezo. Iki cyorezo ni kibi cyane ntekereza ko wenda kubera ayo makuru atandukanye abantu bagiye bahabwa ushobora gusanga hari abashobora kumva ko atari byo cyangwa se nibyo cyangwa se ntibabyiteho cyane ariko ni ngombwa ko tugomba kubyitaho kuko urebye imibare twagiye tugira mu minsi ishize urebye impfu z'abantu twagize ngira ngo bitanga umukoro kuri buri wese w'uburyo akwiye gushyira imbaraga mu kurwanya iki cyorezo kugira ngo kidatwara abantu benshi kurusha uko twabikekaga. Dr. Wenda tukiraho ndibaza noneho kuba hari amakuru yazaga bitewe n'ishusho icyorezo gifite bakaza bavuga bati hararwara abantu bashobora kugira ingaruka ni abantu bafite intege nke z'umubiri ni abantu bakuze ni abantu bafite izindi ndwara aya makuru aza avuga atyo nubwo nyuma mwongeye kugaragara muyahinduza cyangwa yahinyuza muyavuguruza muvuga ko ubushakashatsi bwagaragaje ibindi ubona atari yo mpamvu abaturage turimo dutinya polisi kurusha COVID mbo wenda mpereye ku byo uvuze ntago navuga ko minisiteri y'ubuzima cyangwa se inzego zibishinzwe zigeze zihinyuza ntago nabyita guhinyuza amakuru yatanzwe ahubwo ya uko ubushakashatsi bugenda buza ni nako utanga amakuru agezweho y'ukuntu indwara yakagombye kwirindwa mu by'ukuri abashakashatsi barakora ijoro n'amanywa kugira ngo barebe uko twarangiza iki cyorezo rero iyo babonye amakuru mashyashya
ba advisinga izindi nzego zibishinzwe izindi ama ministeri y'ubuzima cyangwa se ibigo bibishinzwe n'abandi bose mu buryo bwo kwirinda ni icyo ngicyo navuga ku guhindura amakuru cyangwa se bishingiye ko ariko amakuru arimo kuza abigaragaza yego murakoze cyane mbere yuko nza guha umwanya polisi Modeste umunyamakuru ubwa mbere twumvise inkuru mu Bushinwa bafite uko bavuga imibare Burayi bavuga uko Amerika iravuga biraza bigera muri Afurika ariko katuze mu Rwanda bwa mbere ubwo humvikanaga iyi nkuru hagaragaye mu nyamahanga umwe niwe wagaragaye bwa mbere bavuga ko ari ufite iyi ndwara uburyo inkuru yasohotse yuko COVID iri Kigali hatarashira iminsi mike bakavuga bati mu rugo nta n'umwe usohotse usibye ko hariho abasohokaga kubera akazi runaka na urimo ndubwira ukuntu iyi nkuru yaje utekereza n'uko rubanda twayakiriye kugira ngo tunabihuze n'uburyo abantu bakwiye kuguha amakuru bayahuzaga n'icyorezo n'imbaraga no kugira ngo bibi bya rubanda twabaturage abari twe twirinda wenda abashinzwe ubuzima baze batwereka ibyo dukoresha mu kwirinda urakoze cyane Scovia nge uravuze uti ishusho yabyo bwa mbere mu byukuri ukuntu byatangiye bwa mbere mu manya kuri hatabaye guca hirya ngo dushyiremo gusa n'abacengana uko byagaragaye niyo shusho kandi n'abaturage nkeka bakomeje kugira ubwa mbere umurwayi yagaragaye mu gitangazamakuru cya leta avuga ko atazi n'impamvu ari mu bitaro icyo gihe umuntu wese wumvise icyo kintu kandi kikaba gitangajwe byemewe ku mugaragaro bivuze ko benshi bahise bavuga bati wa mugani indwara ishobora kuba ari indwara imeze nk'izisanzwe ikintu cyakurikiyeho hakurikiyeho ibintu ntazi niba nakwemeza amakuru mpamo cyangwa si bihuha byavaga hirya no hino ni indwara yaremwe na Bill Gates bagendera gucuruza imiti ni indwara impimba nitabaho n'abanye politike bashaka gukora ibyo bita le nouvel ordre mondial cyangwa se gushyiraho amabwiriza kureba uko abantu byitwara mu bintu ngo bashobore kubaha amabwiriza n'umurongo bagenderaho ku isi ibyo byaje gukurikirwa nihuse n'imyumvire mu bihugu bituzengurutse nk'urugero muri Tanzania aho byagaragaraga ko muri Tanzania aho bari kuvuga bati nta kibazo gihari mwitwara uko mwitwaye na bugingo n'ubu rero icyo navuga ko n'inzego zishinzwe guha abaturage amakuru by'umwihariko RBC baba hari ukuntu hari nabo sinzi niba barateshoswe cyangwa niba yaba ariyo gahunda iri strategique baba barabiteganyijemo ntabwo habaye gutegura abantu hakiri imbere ngo bamenye ko icyo kintu kuko ari ishyano kugeza ubwo rero umucamake umuturage yabaye nk'ukomeza kwibwira ko ndetse n'uyu munsi ndabitangira ibimenyetso ko hari coronavirus yaba ari indwara ihangayikishije abategetsi ikaba ari indwara yo kuri televiziyo mu binyamakuru kuko ahari ndibwira ko nagusubiza umwanya ariko mbanje kuvuga aka kantu kugeza uyu munsi iwacu hano abayobozi kimwe n'uko turi naha kuri televiziyo turi kumwe nabo ubona ko bari kubivuga ariko bakabivugira kuri televiziyo mu gihe mu Rwanda mu mibare mperuka yahashize nk'imyaka mike yishize wabonaga ko urura igaragaza ko televiziyo mu gihugu yaba ifitwe n'abantu cyangwa se ikurikirwa n'abantu bari munsi y'abatanu ku ijana ariko no kuri radiyo turi kuri radiyo Flash bigiraho ibitangazamakuru bitandukanye bivugiraho dufite na radiyo z'abaturage mu byaro yego arimo abavandimwe bikarongi igicumbi radiyo izuba iyi bose bakabivugiraho ariko noneho ibivugirwa kenshi mvuga ko njyewe ikintu cyiza cyaruta ibindi ntabwo mvuga ko ibyo bavuga atari byo ndetse rwose njye no ku muturage wundi mugenzi wanjye undeba kuko mbere ko umunyamakuru umuturage rwose korona iriho inateye ubwoba ni indwara njyana muntu ariko nibwira ko inzego zifite mu nshingano gutanga ubu butumwa gukangurira rubanda kubyirinda no kubyitondera nibongeremo naka nibakora igishoboka cyose umuturage yumve ko iyo ndwara ariwe yugarije mbere yo kubona ko hari abantu bari kumubwira ngo agire ukuntu atazi atari no kumva bizaba inzira nziza ko ariko icyo hari kugurise kera ntari bukoresha ariko yajyaga ivuga ngo ni mwugarire turugarijwe icyo gihe yari yigisha ko abantu birinda sida kugeza ubu rero umuturage uko bigaragara nshingiye ku bimenyetso mbona ahantu henshi ugera mu ntara zitandukanye z'igihugu turahagira ngewe ndahagira kenshi ushobora kugera nko mu isoko ukabona abaturage nka 30 barimo nk'umwe wambaye agapfukamunwa nawe akambariye ku kananwa
icyo ni ikintu gikwereka ko mu byukuri umuntu yamaze gufata ikintu kikabike ntabwo ashobora kugira arenga urwego rwo kuvuga ngo reka nkambare kuko mbonye polisi kandi nubibona uyu munsi urasanga ariko bimeze urakoze cyane reka mberekeraho ibimenyetso byo wenda ibyo uvuze nibyo ngira ngo hari uyu mupolisi umwe w'inshuti yanjye yigeze duhura ndahagarara kumusuhuza abakikije aho bose bati ntabwo mbona ko iyo modoka irimo umupolisi ni ukuvuga ngo umupolisi yagaragaye haba havutse ikibazo cy'uko twese dusabwa kubahiriza amategeko CP Kabera yarabi impamvu njye mvuga ko nanabashimire mugenzi we hano intwazangabo zacu bigaragara ko zaba zikora neza ndetse hari no kurusha uko bikwiriye kugira ngo ibintu bishyirwe mu bikorwa aricyo nifuza ko n'izindi nzego hari zigerageje zigakora ibikwiriye byose ahari ibintu byagenda neza murakoze arakoze cyane Modeste kandi urebye wenda kamaze ikibazo cya mbere cy'amatsiko usanga impamvu abantu iyo bakubise amaso polisi buri umusirikare yaguca daso yanahita keretse abantu bacuruza mujyi nibo bazi daso ariko abandi bantu batari abacuruzi ba buri munsi ntabwo daso n'izindi nzego ariko polisi iyo bayikubise amaso hari imvugo inakomeye wenda Fande Kabera ntabwo ari hano ahagiye cyo wamubona kuri televiziyo abana akobwa batimama ingwi nurebe fandaje kuvuga corona numva ngo niyo yabaje kuvuga andi makuru ariko aza kuvuga corona abaye umustari mu buryo butuma umuntu wese ashaka kumumenya kubera ubutumwa yakoresheje avuga corona ubona igituma abaturage bahunga polisi kurusha corona ari cyo Fande urakoze mbere na mbere ndagira ngo mbabwire yuko polisi n'urwego rushinzwe kubahiriza amategeko n'amabwiriza bivuga ko inzego z'ubuzima ministere y'ubutegetsi bw'igihugu nabo babivanye ku rwego rwo hejuru ari rwo inama y'abaministri y'ibyemezo byafashwe n'andi mabwiriza akagenda asobanurwa buhoro buhoro polisi niyo ibishyira mu bikorwa polisi niyo ishinzwe umutekano w'imbere mu gihugu polisi rero iragaragara cyane kuko niyo igenda ibwira iyo umuntu atabyubahirije polisi niyo ihura nayo ibyo rero ngira ngo bishobora kuba ari bimwe mu bituma abapolisi bagaragara cyane kuko ni inshingano zabo ikindi cy'akabiri ni uburyo wenda cyangwa nakoresha ijambo strategy polisi ikoresha ni mu buryo bubiri hari icyo twita enforcement cyangwa se kureba ko iyubahirizwa ryo mabwiriza bikozwe ariko kuko abantu n'abantu bazubwenge nk'ibyo mwavugaga baba bakeneye n'amakuru turabibangikanya nka polisi tukora ibyo bikorwa rezo za operation zo kugera ngo byubahirizwe ariko tugakora n'ubukangurambaga ku rundi ruhande ubwo bukangurambaga rero ni mu rwo buryo muvuga muti mubona umuvugizi wa polisi komiseri Kabera mukatubona ahantu hatandukanye si kuri televiziyo gusa yewe no ku maradiyo tuba duhari kugira ngo ibyo turimo gukora cyo twavuga kuri terrain aho hasi ku masoko aho tuzenguruka hose abantu banabyumve babisobanukirwe bumve ikigamijwe naho ngaho ubona tubihuza byombi kugira ngo ntibibe gusa kuko iyo abantu bagize icyo bita ownership iyo abantu babigize ibyabo biroroha murabizi ko muri za strategies za police harimo icyo bita community policing ni gukora igipolisi gishingiye ku ruhare rw'abaturage ubu rero iyo dukanguriye abantu bakabyumva ibintu bakabigira ibyabo bakumva nk'ibyo n'ubufatanye inzego zirafatanye nubwo wenda inzego z'ubuzima arizo zishinzwe kuvuga corona no kuvuga ko imeze no kwiteye n'ibisabwa ariko iyo twabibonye natwe niko mubona tukabisubiramo uzabona dusubiramo tuvuga tuti amabwiriza agomba kubahirizwa ijana ku ijana ayo mabwiriza ni ukwambara agapfukamunwa neza upfutse umunwa n'amazuru urumva ko ibyo ni biba byashyizweho n'inzego z'ubuzima ariko tukabisubiramo guhana intera abantu bagahana intera gukaraba intoki kenshi kubahiriza amasaha y'ingendo kudakora ingendo zitari ngombwa ibyo bintu byose turabikoresha mu bukangurambaga ariko tunareba ko byubahirijwe hasi aho rero niwongera ngo ndibwira ko ari na byiza kugira ngo dukore ubwo bukangurambaga abantu babyumve babone ko si ntabwo ari ikintu cyo kugira ngo babajeho bajye kubahagarara hejuru ariko bumve ko bugarijwe bumve ko twugarijwe bumve ingaruka z'iki cyorezo bubahiriza ayo mabwiriza ku bwabo sinibuka imibare neza mu kiganiro kuri televiziyo y'igihugu minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu avuga imibare y'abantu bafashwe mu cyumweru cyashize barenze ku mabwiriza umujyi wa Kigali ubwa wonyine ufite abantu basaga ngira ngo 16,000 na 100 iyo mibare yindirengaho sinyibuka noneho niba mu cyumweru kimwe abo bantu bangana batyo mu mujyi wa Kigali bonyine
harazamo ishusho yo kuvuga ngo abantu ntabwo bumvishe corona. Ubona impamvu abantu banze kumva ari igifande? Ntabwo tutubahiriza. Ntabwo navuga ko abantu batubahiriza bose. Hari abantu bubahiriza amabwiriza. Ibihumbi 16. Ni na benshi. Uvuze abantu 16. Uzi ibihumbi 16 i Kigali muri miliyoni eshatu. Muri miliyoni eshatu wabishyira muri mwijanisha, ariko hari abandi babyubahiriza. Hari abandi babyubahiriza nabo benshi. Ni kuvuga ko baba barabyumvise. Aho rero niho twubakira. Ntabwo tureba hariya. Tureba abandi babyubahirije. Tukuriraho tukanakangurira ba bandi batarimo kubyubahiriza, kuko mu by'ukuri nk'uko mwabikomojeho nubwo ari polisi ishyira mu bikorwa, nubwo ari polisi izi ikagufata kubura kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda ikwirakwira rya corona, ariko mu by'ukuri corona yonyine ubwayo ingaruka zikomeye si ukufatwa na polisi. Ingaruka zikomeye ni uko wandura corona ukayanduza umuryango wawe, ukaba wishize mu byago byo kubushobora kurwara ugapfa, kuko nta muti ifite nta rukingo. Iryo jambo ushojejeho niryo nshaka kubaza Dr. Dr. Vode aravuze ngo nta muti nta rukingo, kandi buri munsi hasohoka imibare y'abantu bakize. Abo bantu bakizwa n'iki? Murakoze. Nta muti koko, nta muti nta rukingo. Ariko navuga ko kuvura umurwayi ntago bigendera ku muti umuha uvura cyangwa se wica agakoko kamurimo gusa, ahubwo ni kimwe no kuvura n'izindi ndwara zose. Iyo uri kwa muganga ntago uvurwa n'umuti baguhaye gusa, ahubwo uko umurwayi yitabwaho, uko umubiri we ufashwa kugira ngo uhangane n'ako gakoko kamurimo, nabyo ni biri mu rusobe rwo kumuvura. Ngira ngo iyo umuntu afashwe n'indwara akajya hariya agatereranwa nta muntu wo kumwitaho uhari nk'uko bikwiriye, umubiri nawo ugeraho ukananirwa kurwanya icyo kintu kiburimo. Ni nabyo bibera mu ma treatment centers dufite cyangwa se ibigo abarwaye baba barimo kugira ngo bitabweho, cyane cyane aba iyo hari ufite ibimenyetso cyangwa se uri kuremba bikabije, timu z'abaganga bacu bamwitaho by'umwihariko. Birashoboka ko hari umuntu ushobora kurwara ntagaragaza ibimenyetso, ariko ibyo ngibyo ntabwo biba bivuze ko adashobora kwanduza abandi. Ndetse no mu buryo bwo gukumira icyorezo, kimwe kandi cy'ingenzi ni ugukura uwanduye mu bazima kugira ngo atanduza ba bandi bazima, kuko ashobora kuba ari kumwe n'abantu batandukanye. Dufate urugero mu muryango, wenda ubamo abantu 10, harimo abana batoya b'impinja, harimo abana bakiri batoya bandi, harimo urubyiruko, ababyeyi bari mu zabukuru n'abagifite imbaraga. Abo bose iyo banduye coronavirus ntago ibafekta kimwe. Hashobora kuba harimo ufite uburwayi bundi abana nabwo, icyo nacyo kiba ari kimwe mu bishobora kwihutisha ko umuntu aremba kurusha iyo yanduye coronavirus. Ibyo rero biri mu byo duhangana nabyo iyo turi gukura umuntu muri komunote kugira ngo tumujyane ahakurikiranirwa. Ikindi kandi kirenzeho ni uko buri muntu wese adashobora kwirara. Uyu munsi nshobora kuba ntekereza ko umubiri wanjye ufite imbaraga cyangwa se wo kurwana na buri kintu kimwe cyose cyawuzamo, ariko ntago ari ukuri. Indwara uburyo ikuzahaza ubibona iyo ikugezeho. Ni ukuvuga ngo ntago ushobora kuvuga ngo ejo ninandura coronavirus ntago nzaremba. Ushobora gusanga ari wowe urembye ahubwo bakagutangaza wapfuye. Dr. kugeza ubu usibye umuntu umwe w'imyaka 37 niba ntibeshye watangajwe ko yahitanywe n'iki cyorezo cya corona, abandi baza bazamuka bajya hejuru mu myaka. Bwa mbere amakuru yaje atugeraho yavugaga ko iki cyorezo kigeze ku muntu mukuru kimuzahaza, iki cyorezo kikazahaza umuntu ufite izindi ndwara. None njyewe Sikovia nta yindi ndwara mfite, nta nubwo nshaje. Ni gute ndi bubwire ubwonko bwanjye ngo bugire ubwoba buhunga iki cyorezo nk'uko twumvishe Ebola? Ndatanga urugero,
Ebola bavugaga ko mu minsi 21 umuntu yafasha abamaze gupfa. Inkuru ya Ebola yumvikanye ko umuntu ashobora kuyikira muri Congo ubwo hatangiraga kuza urukingo n'ibindi. Ariko Liberia twese tuzi ko umuntu amakuru ya mbere yavugaga ko umuntu igezeho usibye gupfa. Ufite imbaraga z'umubiri yabaga ari iminsi 21. Niba mbyibuka neza Dr. Araza kumfasha. Aho hantu twese umuntu wese uribaza indwara iri Liberia ariko umuntu wese yabaga ari hano akayitekereza no kuma groupe ya WhatsApp n'ibigana abantu bakavuga bati habuheruka Liberia kubera ko iyo ndwara bumvishe kwitwara ubuzima none nge sinshaje simfite indi ndwara nkuko makuru yaje ntabwo ubona cyo ko ari cyatumye abantu bavuga bati oya ubwo ntashaje nkaba ntari muri icyo kiciro cya mbere nkuko nawe ubivuga ntabwo ibikona waruvuze ngo kongera imbaraga umubiri tuzi ko iyo batwigisha bavuga umugore utwite n'umwana kuri malaria ngo yihutisha umugore utwite n'umwana kugeza ubu mu Rwanda sinzi wenda ku isi ho ashobora kuba haragaragaye umwana umwe ntabwo nawe bavuga ngo yararwaye asima fenti niba ni inkuru narayisomye neza kuri ntuzo none mu Rwanda niharagara ibi bintu byo kugira intege nke no kugira nyinshi n'amakuru dufite birahura bite tutarabona umwana wapfuye kandi abana tuzi ko ari bo bantu ba mbere imvura igwa tugafubika muyaga waza bakarwara gripe kuko umubiri wabo wakira malaria yaza batiwe ntimuraza none corona yo nta kimubwiye kandi ise yarapfuye cyangwa se yekuru urakoze cyane ngira ngo ikintu na nabasangiza nuko buri muntu wese akwiye kurengera ubuzima bwe ntuzazahazwa na corona ntuzicwa na coronavirus niramuke mugezeho impamvu ni imwe ngira ngo iyi ndwara yaratunguranye cyane bigitangira hari benshi bahwihwisaga ko coronavirus idafata abirabura ngira ngo mwagiye mu byumva hirya no hino ku isi ikiri muri China harabavugaga ngo ntifata abirabura nyuma y'igihe gitoya abirabura baba batangiye gupfa igeze muri United States of America yica abantu benshi ndetse iyo warebaga umubare w'abirabura bapfa wasangaga uri hejuru ugendera Dr. Niba wibuka rero buri abanyamakuru tugira ibihuha byinshi undetse wenda arabizi byageze muri Amerika baravuga ngo abirabura barimo kwifwa nayo nabatagira ibyangombwa ngo batinyuke kwivuza umuriro niba abandi banywa itabi kuko n'ubundi bihaha byapfuye urumva icyo nacyo cyari igihuha kikidefanda umwirabura n'ibindi hari byo kuko anari cyo wenda nibikunda ndaza kugarukaho kugeza ubu ngubu ingora ni hari hari ubwo nakunze gusa ndavuga ngo polisi yabikora ibikwiriye byose nkavuga nta hari n'izindi nzego nizongereho nibi suko mvuga ko ntacyo bakora ariko nyine niba byongereho kugeza ubu umuntu wese ibyo bita behavior change bisaba process guhindura imyumvire y'umuntu wese wavutse ari muzima akaba afite ukuwe ku giti cye independently yabayeho biragorana ariyo mpamvu bisaba inzego runaka ntabwo mubona ko njye ntekereza ko kugeza ubu bitewe n'ibyo bihuha byinshi byinjiye mu matwi y'abantu no mu Rwanda nkuko nagerageje gutanga ingero bikabanza nabyo kubaho hanyuma n'abantu kugeza ubu ngubu bitewe n'impamvu hari z'imiterere cyangwa na politike ugasanga nk'umuturage abayikize wenda batashye kugeza ubu ntekereza ko njyewe ntawe sindamubona bitewe n'impamvu nkeka bamwe bagira ipfunwe n'uburyo kuvuga ko ayikize ariko nanone n'inzego zirimo na rimwe kubera hari ku icyo bita kurengera personalite y'uwari wayirwaye nabo bakabihisha birangira abaturage bakomeje kuvuga bati ibyo bintu wa mugana wo barwaye barwara ntitubabone abo ba muturanye ntawenzi byose nyine ni imyumvire byose ni imyumvire hanyuma mbaye nk'usimbuka nkana basubiza umwanya wanyu doctor bitwaye iki ku bantu bagiye barwara izindi virusi nk'urugero nka sida byagiye bivugwa ko umuntu ufite bimwe mwita abasirikare ko hari uko ashobora kugerageza kubana nayo bitewe n'uko umubiri wonyine ukomeza kugenda wihangana bakanavuga ko iyo abasirikare bageze ku rugero ruri hasi cyane bimuzaho hazanye n'ibi bikibazo bityo bakaguha imiti ibazamura bakababwira ibyo barya izo njanga utwo tuntu n'utundi ni ukubera iki kugeza ubu bitari byakara birenze urugero kuko n'ubu biraremereye niki gituma dukoresheje ishami rya minisante rya nutrition ndabizi ko ririmo kuki tutakabaye dutangira no kubwira abantu tuti umuntu ufite urugero ruhagije rwa vitamine C cyangwa vitamine E ama antioxidants yose atandukanye ama polyphenols ama polyphenol afite ama effet ya antioxidants ni ubwoko bwa vitamine cyangwa se imyunyu ngugu irinda umugese unabihinduka umurima mwiza w'ama infection cyangwa se indwara nk'izi zose
bigatuma umubiri washa wagerageza kwiyagana no kwirwana ibyo dutangiye kubivuga byatwara iki iyo bitavuzwe hanyuma bikahakabaho kwibwira ngo hari umuturage ngo tubimubwire umuntu wese wavutse afite kursiya intellectuel ari afite ubwenge abafite nyine ukuntu nabukubaganya akaba yakwihorera ugategereza ko ari kubikora kuko ntekereza ko polisi yakoze ibihagije RBC na ministeri giye bahereye kuki byo bidacishirwamo byadutwara iki ngaruke mvuga ko uwo muntu aramutse afite iminite ntawe mu burenganzira bwo kwishora muri corona ariko niba iminite ubudahangarwa ari bwo budufasha niki gituma tutatangira kubwira abantu ngo wenda niba ari kiko cyadodo ku munsi iyo bidakozwe ntibibe kibazo arakoze cyane mu destin nge ndabivuga nk'umunyamakuru ntabwo nzi niba dodo zifite ubudahangarwa ntabwo bizi ariko wenda reka dusubire kwa doctor kuri iki yavugaga aho wari ugeze ugaragaza uko abantu bakiriye amakuru bavuga ngo abirabura bo ntibikunda finally noneho birakunda bigera no mu Rwanda noneho tumenya mwene runaka nuko natangiye ibindi byose mbabwira ngo iyi ndwara urebye n'igihe imaze iracyari nshya bivuze ngo abashakashatsi baracyakora ibishoboka byose kugira ngo babashe gutanga umurongo ngenderwaho wo kwirinda iyo ndwara nk'uko izindi ndwara zose byagiye bikunda hakabasha kuboneka umurongo uri sustainable wo kuvuga ngo twayirinda gutya twayirwanya gutya twayivura gutya niba mu gihe tutaragera ku rwego rwo nk'urwo ngurwo kuri coronavirus ntago bihagarika ibikorwa byo kuyirwanya no kuyivura cyangwa se gufasha abarwayi bayo niyo mpamvu mesa iyo turi gutanga message yo kuyirinda ntago tubwira tureba abo yishe kurusha abandi abari muri icyo cyiciro ngo abari bo birinda kurusha abandi kuko uyu munsi irame bari niyo dufite ariko ejo ntago tuzi imibare tuzaba dufite mu byumweru bingahe cyangwa se mu kwezi gutaha turamutse tugendeye kuri iyo myumvire tugifite ubu ngubu dushobora kuzasanga babandi twavugaga ngo ntago yica nabo yabagezeho imibare minini yazamutse ugasanga noneho dusubiye inyuma noneho turi kuvuga kuki twabwiye bari ngo birinde abangaba ntitubabwira ngo birinde niyo mpamvu mwatubwiriye hamwe ngo twese twirinde ariko niba nkumvise neza bivuga ngo ufite umubiri ugifite intege nk'uwafande ushobora kuba ukirwanaho nibyo mwaba muvura mubongera kwirwanaho mubongerera intwaro z'umubiri nibyo nagusobanuriye ntago ushobora kurebera umuntu inyuma ngo numubona uvuge ngo uyu muntu aracyafite umubiri ushobora kwirwanaho kubera iki hari abantu benshi nagiye mbona ugasanga mwaganiraga mwakinanaga umupira mwakoranaga iki mu kwezi gukurikiyeho konyine ugasanga arapfuye yishwe na kanseri atari azi ko afite iyo kanseri kanseri ni indwara imwe muzi zahaza ubwirinzi bw'umubiri ni kimwe n'izindi ndwara zose ujya kuremba bigutunguye indwara ntago iteguza ni kimwe na coronavirus ntago izaza ngo ubanze kwireba wambara neza ukaberwa ufite umubiri physically ubona ko uri fit ariko ntago uzi ikiri imbere mu mubiri wawe niyo mpamvu igihe cyose mbwira buri wese ngo irinde ntuzazahazwa na coronavirus nikugeraho ntuzicwa na coronavirus nikugeraho yego arakoze cyane doctor reka mugenzi wacu ku buhanga bw'ibyuma natubonera inkuru ya mugenzi wacu Tito cyangwa mugenzi we aze kuyitugaragariza hano kugira ngo muze murebe uburyo abantu bari mu isoko murebe mu isoko nibuka umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda aravuga ngo ntigire inshuti ntigire umuturanyi ntiki ariko abantu bari mu isoko ni inshuti abo bantu bacuruza bari hamwe ni abaturanyi basangiye akazi ibyo byose barimo baraganira reka dukurikire iyi nkuru hanyuma turagaruka mu kanya tugira icyo tuvuga mu minsi itatu ikurikiranye uhereye tariki 22, 23 na 24 z'ukwezi kwa munani nibwo bwa mbere mu Rwanda habonetse abarwayi benshi ba COVID-19 kugeza ubwo barenze 200 umunsi umwe ni nako abapfa bazize icyo cyorezo nabo biyongera
nubwo ari imibare yateye abatari bake igihunga hari n'abafite impungenge ko izakomeza kwiyongera abantu basanze ku isoko rya giti kinyoni ahimuriwe abakoreraga hazwi kwa Mutangana hafunzwe kubera hagaragaye abanduye icyorezo cya COVID-19 bwakeye ariko abantu baracyari benshi cyane mu rukerera bwo ngo abantu bari bacucitse ku buryo kubona aho gukandagira byari ikibazo uretse kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 bisa n'ibidashoboka muri iri soko abariremo abanatewe impungenge n'uko hari abari muri iryo soko bashobora kuba barahuye n'abanduye coronavirus ikintu uhubwo mbona leta yagakwiye gukora yagakwiye kuvura abarwayi naye byo kuvuga ngira barindaho ntahe barindira None se nubundi abavuye kwa Mutangana nimba bari bayirwaho n'abataraje kwanduza nabi nahubwo mbona ahubwo usibye no kwiyongera n'abapfa bazaba benshi Nese bafunze isoko kandi abari koragamo nabo bafite corona ahubwo bayishyira batayifite Impungenge zirahari kubera ko nyine umva bavuye hari nabo baje nahangaha kandi uko bisa kose bari baranduye ntago bose ari babashe gupimwa ngo agaragare babashe kuba babajyana aho bashobora kuba babajyana mbona ngo rero ngo bavuye hari kwa Mutangana nabo baje nahangaha ubwo rero bivuga ngo uwaje yaranduye n'ubundi ageza n'ubundi yakomeza kwanduza n'abantu hari abasanga kuba abarwayi ba COVID-19 bari kwiyongera byagatumye hashakwa uburyo bakwitabwaho bakavurirwa mu ngo nibashyireho ikipe izajya mu ngo igapima abantu bari mu ngo ikamenya ngo urwo rw'akana katwasanze rurwaye akaba ari rwo bashyira mu kato bakabavurira muri urwo rugo ku rundi ruhande ariko hari abadakozwa ibyo kuvurirwa mu rugo kuko basanga byateza icyo cyo kongera abandura kuvura abantu mu rugo nibyo bibi kurutwa babakurikiranira kwa muganga usanga abantu rimwe na rimwe mu ngo bagisurana umuntu ashobora kugira utya n'inshuti yange ikaba yakwandura uri kumva nkaba navuga nti reka njye gusura ya nshuti yange ugasanga nanjye ndahanduriye Imuguke mu buvuzi akaba numwe mu baganga bakurikirana abarwayi ba COVID-19 Dr. Menelas Nyeshimana asanga kuba iki cyorezo kiri guhindura isura uburyo bwo gukurikirana abarwayi bacyo batarembye bari mu ngo byafasha gusa ngo byashoboka ruko aho umurwayi ari bubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 home based care cyangwa se kuvurirwa mu rugo byaje ari igisubizo ku Rwanda n'isi hakurikije ishusho y'icyorezo uko igenda ihindagurika hari ibyo twitaho iyo tujya kureba niba umuntu ashobora kuvurirwa mu rugo nibyo akenshi ni ukureba ko urwo rugo hari environment umuntu yakwishyiramo ku giti cye mu kato ishobora kuba ari icyumba cy'ibwite ishobora kuba ari inzu iri ku ruhande none akahaguma kugeza twongeye kumupima tukabona ko virus ya COVID-19 yamushizemo Inzego zikurikirana abarwayi ba COVID-19 mu ntara y'Iburengerazuba zivuga ko mu karere ka Rusizi hari abarwayi 50 ba COVID-19 bari kuvurirwa mu rugo Tito Dusabirema Flash TV Arakoze cyane mugenzi wacu Tito Dusabirema wari wagiye muri isoko rya giti kinyoni nyirango abavugaga bavugaga ikinyarwanda si ngombwa ko mbisubiramo bavugaga ururimi duhuriyeho ruduhuza nk'uko indirimbo y'igihugu bivuga ariko noneho reka twibaze fund urebye muri ririya soko harimo abarimo kurya barasangira arakoramo ifurusheti akamu iriya furusheti uriya muntu ucuruza inanasi ntabwo agenda n'ifurusheti 800 agenda niriya yonyine buri muntu akamuha akarya usibye na covid no kubuzima ni ikindi kintu urabona hariya nuko wenda muri asoko nta mupolisi twabonye ariko iyo tumubona wari bona ukuntu abantu batanga metero wavuze ko abantu barumvise koko ariko imiterere yaho mujya kuturebera mukatubwira ko amabwiriza twayarenzeho urabona hatari mu hadushyira mu kaga hatuma mubona ko twisha amabwiriza ariko noneho tukanarwara covid urakoze ukora na comment kubyo bari abagore bavuze bati indwara icyo doktora aza kukivuga indwara yabonetse mu isoko bari mu isoko bati mujye ku giti kinyoni abantu barashaka gusobanurirwa niba no kunza ifataho wenda ukavuga muti utarandura bazasanga twateye imiti ku rukuta hive kuko umuyobozi w'umujyi wa Kigali yo nkuru yigeze kuvuga ko batera imiti aho amasoko yarafunze yego bafana yego hari ibikorwa bigaragara ko bitiza umurindi kwirakwira ry'iki cyorezo ibyo abantu bose bavuze hariya cyangwa se uburyo ibyo bintu byose biri mu mabwiriza yasohotse amabwiriza arahari arasobanutse buri muturarwanda wese arasabwa kuyubahiriza akashyira mu bikorwa na mabwiriza adakomeye na mabwiriza yoroshye guhana intera kwambara agapfukamunwa neza gukaraba intoki buri gihe cyangwa se gukoresha uriya muti wica udukoko abantu bita hand sanitizer cyangwa disinfectant kudakora ingendo zitari ngombwa kubahiriza amasaha y'ingendo guhana intera ibyo ni ibintu bisanzwe iyo abantu babirenzeho rero
baba ibyo ni ibikorwa biteza umurindi bitiza umurindi kwirakora igicyo cyorezo ariko hari n'icyo umuntu yakongera aho ngaho ibyo bikorwa bishobora kuba nabyo bitizwa umurindi n'imyumvire iri hasi imyumvire itariyo ivuga ko iyo abantu batangiye ahubwo naho ngaho namwe nk'abanyamakuru mwari mukwiye kubigiraho kubigiramo uruhare nk'abantu bafite ibyo bitekerezo ukumva umuntu aravuga ati ni indwara y'abakire wenda ni indwara ya muri iminsi ni indwara y'Kigali mwagombye gushyiraho akanyu mukabyamagana mukabivuga cyane kuko mwe murabizi mwe murasobanukiwe aho niho uruhare rwa buri muntu wese ruba rukenewe ibyo iyo myumvire rero ntikwiriye muri ibyo bikorwa hari abantu ubona n'ukuntu uriya hari umudamu wavuze hariya ati nkajya gusura umuntu ntabwo byemewe ntabwo byemewe gusura abantu kuko ntabwo uzeho umuntu yiriwe ashobora kuzanira icyo cyorezo ibyo byose rero polisi irahari irakora ibikorwa byo kugira ngo abantu bagatanga amakuru ahubwo reka tubone no kubwira abaturarwanda bose batwumva yuko ntabwo bikwiriye ni ibintu ntibikwiriye umuturarwanda cyangwa umunyarwanda kugira imyumvire inzego z'ubuzima inzego zacu zibishinzwe zabyizeho zikora isesengura tujya muri gahunda yaguma mu rugo tuyimaramo hafi amezi abiri bakora isesengura ariko batugaragariza yuko kugira ngo abantu basubire mu buzima bwabo bakore inshingano zabo nuko abantu bazenguruka ariko batazengurutsa iki iyo virusi polisi rero hari irakora ibikorwa abantu birenzeho ikabafata ariko ikibazo ni imyumvire iyo myumvire rero ntikwiriye ntabwo ari byiza yuko umuntu atekereza ko iyo ndwara ntihari cyangwa se ifite abo ifata n'abo idafata kuko ibyo bintu bigasobanurwa neza aho ngaho rero turagira ngo abantu babiveho abantu babireke abantu bimurire utubari mu ngo ibyo byose ni ibikorwa bitemewe ni ibikorwa dukomeza kurwana nabyo ariko bitari ngombwa kuko ubundi iyo umuntu yabyumvise akamenya ingaruka akamenya ububi bw'icyo cyorezo yagombye kubyikorera wenyine mbere y'uko polisi iza kumuhagarara hejuru ni nk'ahandi wavuze uti ngo abantu baratinya polisi ntabwo bikwiriye polisi ntabwo ari korona kuko n'umupolisi nawe ushobora kwandura ariko polisi ishinzwe kureba ko aya mabwiriza yubahirijwe kandi si ngombwa gutegereza ko polisi iza kugira ngo umuntu yirinde icyorezo gishobora gutuma apfa urakoze cyane si ngombwa ko polisi iza kugira ngo umuntu yirinde icyorezo gishobora gutuma apfa dr abagore hariya mu isoko n'abagabo bamwe bati indwara zagaragaye mu isoko ariko nkoresheje ijambo rikomeye rishobora gukoreshwa n'umunyamakuru utakoreshwa n'umuturage ni uko RBC rwose muri mu bantu batumye giti cy'inyoni yandura covid kuko mwakuye abantu abayirwaye mubajyana mu batayirwaye kuko mwari mutaravuga ko giti cy'inyoni iriyo biragoye kuvuga ngo RBC ntabwo ariyo yimuye abantu ngo bave mu isoko bajye ubwo twari tuvuze ku mabwiriza y'abaganga berekanaga ubwandu buhari umujyi wa Kigali inzego zitandukanye bose bagasanga amasoko akwiye gufungwa kuko turajyamo abatanduye barahura n'abanduye ariko bimurira ahandi bo ndagira ngo nsobanure ikintu kimwe kandi cyumvikane binahe isura abandi bantu bose babyuka cyangwa se bajya kumva bakumva ngo agace runaka kafunzwe iyo agace runaka gafunzwe biba bivuze ko harimo imibare minini y'abanduye bitanga n'isura y'uko hashobora kuba harimo undi mubare munini w'abanduye tutari twabasha gupima ngo tubone rero iyo bamwe bavuye aho bari bari niba wenda tuvuge ngo ejo bundi dufunze wenda umurenge wa Muhima cyangwa se noneho bari batuye mu Muhima bimukiye muri Nyarugenge ba Muhima bagasohoka ugasanga bari gukrosinga binjira mu yindi midugudu n'utugari abo ngabo baba bari gukwirakwiza ubwandu donc aho bagiye baba bahajyanye ubwandu bushya butakagombye kuba bugeramo duhurize rero ku isoko ryavuye kwa Mutangana ni ukuvuga ngo kuba twarapimye isoko rya Nyabugogo n'isoko rya Nyarugenge tugasanga harimo imibare minini y'abanduye byari bitanga iyihe sura abantu bakorera maho ngaho akenshi ni abantu bahirirwa ni abantu donc bahagera kenshi cyane muri abo bahagera kenshi cyane
bafite n'ibyago byinshi byo kuba baranduye abo ngabo kubabuza kuza mu isoko twarimo twari turi kugira ngo tubanze tubapime turebe niba bataranduye hanyuma turinde na babandi bashobora kuba baza kubahahira baranduye ariko ntago bivuze ngo niba umuntu ufunze isoko rya Nyabugogo abaricururizagamo ubimurire kwa Deo cyangwa kwa Kazerwa cyangwa se hehe ibyo ntago ariko biba bikwiye kugera ukomera ngira ngo hazamo n'umukoro ndetse n'imyumvire y'abaturage iyo leta ifashe gahunda yo gufunga isoko iba yumva ko hari ikintu cy'ingenzi ifunze mu buzima bw'abaturage ariko ntago ari cyo leta iba yifuza mbere na mbere yego ariko imbere ya byose tuba turi kugira ngo turengere ubuzima bw'abo baturage kuko n'ushobora kujya gucuruza urembye uri kuri oxygen n'ushobora kujya gucuruza uri mu gitanda kwa muganga uharwaye ubuzima bwawe bugomba kuba bumeze neza mbere yuko ufata intera ngo ujye gucuruza ahubwo abaturage benshi warabibonye bafunga umunsi bafunze abenshi babaga bari kurira ngo turabaho dute turagiye turagiye dute nzi neza batarongwe kuko amafaranga yose bayishyuye muri soko ntimwemera ko imyenda isohoka nako ni polisi itaremeye ko isohoka ko niyo aririnze icyo gihe niyo itangiye gushyira mu bikorwa icyemezo iyo tugiye kuvuga kuri covid inzego zose ziraza niba munavuga ngo aho polisi itari haba hari abanyerondo b'umwuga nk'iwacu urakoze cyane reka ngira icyo mvuga hariya ni kuvuga ko umuntu wese yagombye gutekereza ko igikorwa akoze uko kudohoka kufite ingaruka kuri we cyangwa ku bandi hari igihe imibare yari iri hasi leta ifata icyemezo cy'uko abantu bagenda basuhukura ibikorwa bimwe na bimwe ubukerarugendo buratangira imirimo imwe n'imwe abamotari bahabwa amabwiriza ibyo bagomba kubahiriza bagakora hanyuma abantu baradohoka iyo udohotse rero ukabizanamo imyumvire mikeya ugatangira gutekereza uti ni indwara y'abanyakigali nk'abo bantu bari muri ibyo soko umuntu akavuga ati ariko se ubundi iyo utangiye kubitekerezaho kuriya ejo bundi imibare izongera izamuke hafatwe izindi ngamba z'uko hari ahantu hafungwa ubwo ingaruka ziza kugeraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi abantu rero nibagira imyumvire myiza batekereze ko izi ngaruka turi kubona ubu ngubu ni ingaruka z'imyitwarire itari myiza itari responsable y'abantu badohotse mu bihe byashize aho niho rero polisi dukomeza tubwira abantu tuti ni nawo mpamvu twe polisi y'igihugu nta na rimwe ihora ifite umuvuduko umwe ni kuvuga niba amabwiriza yashyizweho ni ukubibahiriza ijana ku ijana mugendera muri inani igihe cyose kubera ko iyo umuntu adohotse ubu biragira ingaruka ejo kandi iyo ngaruka ziragira ku bantu bose murakoze cyane Modeste mu isoko mu isoko rya Giti cy'Inyuma nkomeje kuba mu rukundo n'inama cyangwa se uburyo abayobozi bari hano bakomeje nibura kudakomeza kubifata mineneguye ariko mbaye nkugaruka ngewe mbona ko ntabwo nashobora kumenya ngo byatewe n'iki ariko ntabwo mbyumva si uko ari bibi icyo cyemezo ubwacyo cyari cyiza ariko nanone ibyemezo uburyo igikorwa cyangwa se gahunda yafashwe abantu babonetse icyo ntumva abantu nibo bari barwaye sibyo hari abantu babonetsweho na korona mu isoko rya Nyarugenge ndetse ngira ngo na Nyabugogo kwa Mutangana igitangaje rero ni ukuntu ahantu ariho hafungwa abantu bakarekwa bakavamo njye mvuga ko bagasubira mu miryango bamwe bagiye mu miryango abandi bajya kurinda isoko deja unakurikiranye wasanga ko nyuma gato ariho iriya mibare yazamutse ntabwo bishidikanywa ko ari uko bayihererekanije kandi nta no gushidikanya ko n'ubu hari abandi bahuye nabo bari bahuye n'abayifite bakaba bakomeje kugenda bayihererekanya mvuga ko rero rimwe na rimwe ibi ngiye kuvuga ni urugero tekereza ko nk'icyo gihe RBC kivumbura mu mikoranire y'inzego bakivumbura ko hari abantu babonetsweho n'icyo cyago aha n'aha tekereza ko byashyirwamo byaba n'ibanga aho kugira ngo abapolisi birwa barinze amazu atarimo umuntu kugeza uyu munsi ahubwo bakaba abana babyukiramo bakagota bose ahubwo ati ntimuva hano ahubwo mwese ngaho tujye mu bwato cyangwa ku kato noneho
Ikuko urumva akato turi mu bwato akato ko ntabwo kwirwa mutumaze turagenda dusatira kujya mu bwato kuko ntabwo nzi niba uko umujyi wa Kigali uzashyirwa mu kato finally ni mu bwato noneho modeste ngira ngo hari ibyemezo bifatwa ariko hagendeye no kubushobozi buri buhari okay ntago igitondo kimwe leta yari kwifata ngo ijye ku isoko rya Nyarugenge ijye no ku isoko rya Nyabugogo abantu bose barimo tuhite tubafata tubagumishemo cyangwa se duhite tubona aho tubajyana bose ngo kugira ngo babashe kugumamo ntihari test rapide se rimwe na rimwe zishobora guhita zigaragaza batumuriro wenda abageze bakabareka ariko abayifite nibura modeste iki kibazo ntekereza ko biri busabe ko doctor kitubwiraza doctor kivugaho nka muganga kubera ko reka wenda mfasha abaturage bakibazaga na modeste wakomeje kugira cyo akajya c'ikibungo kandi waba ari hafa ndimo ndibaza mu isoko ubwo ndimo najya ngo bihure n'amakuru abaturage dufite niba murimo kureba abakurikiye televiziyo barimo barara kuri screen hari umuntu wanditse ngo turabyumva ko covid ari ikibazo mwere ko nimutubwire niba nta kindi kintu leta ifite inyuma itabwiye Rwanda bivuze iki bivuze ngo bavuze ko mu isoko abantu barwaye kwa Mutangana katujye ku isoko wenda ryo kwa Mutangana wenda mu mujyiho sinzi niba abantu bari mu za butike babandi baranguza imiceri n'ibindi ariko tuvuga bimboga bati noneho kwa Mutangana ntimusubirayo bashyiraho imigozi polisi irafunga n'ubira hahagaze abantu barimuka ngo bakuremo ibintu byabo barabyikorera babijyana mu masoko yandi ajya gusembera kimironko ati mwampaye akabanza mugenzi atuze nkucumbikira imbuto zawe ntizipfe undi nawe ati rero kuri butiki iwacu ku irembo haba babye abakiriya benshi ngo n'ubu hashyize gencuruza bitarimo imboga ariko baca hano bazibaza uyu muntu arimutse ni nacyo abaturage bibaza covid yagaragaye muri Scovia muraje mufunze flash ariko Scovia ngiye gukora kuri dis noneho kuri dis habaye umuvandimwe wanjye dukundana uswakimu turi buzane mu kiganiro mu by'ukuri niba covid yagaragaye muri flash kuki nahinduye kajya gukorana na uswakimu kuri TVT aha niho nshaka ngo tubyumvaza ubivuge nka doctor abantu bumva impamvu doctor ashobora gutanga iyo nama ntekereza ko inzego ziza nkuko nidusoma ibyemezo by'inama y'abaminisitiri biravuga ngo nkuko ubushakashatsi cyangwa ubu isuzuma rya minisiteri y'ubuzima ribivuga ni ukuvuga ngo amabwiriza uko biri kose afitanye isano gusa nk'ubitubwiraho nka muganga nubwo udashobora kubisubiza nka doctor Ngamije minisita w'ubuzima iyo abareho uri hano cyangwa sabe ngira ngo bizasaba ko wenda hari izindi nzego zitanga ubusobanuro kuri ibyo bikorwa ariko icy'ingenzi nababwira ni uko byaragaragaye abantu barafungiwe basaba ko bakuramo ibintu cyane cyane byangirika ariko gukuramo ibintu ntago byari bivuze kubyimura ngo bajye gucuruza icyari kiri gukwirakwiza icyorezo no gucuruza rero ntago bagombaga kujya gucuruza gutakamba kwabo gukuramo ibintu bagombaga kujya kubibika mu ngo zabo cyangwa se niba hari n'ibyo bafata bakonsuminga akaba ari yo nzira binyuramo ariko uyu munsi niba urwaye kandi wabwiwe neza ko aho hantu wari uri hari icyorezo ukarenga kuri ayo makuru wahawe cyangwa se ukarenga kuri ubwo butumwa wahawe ukimuka ukajya mu bandi uzi neza ko uvuye aho kiri kandi aho ugiye ntabwo imibare irazamuka icyo gihe nawe umuturage uri mu makosa ndetse sintekereza ko polisi se cyangwa se umujyi wa Kigali wagiye werekeza abantu ngo mugende gucururiza hana kuko bari babizi ko abo bantu bagiye bashobora kuba bagenda bakajya aho ngaho bafite risike nyinshi zo kuba barwaye yego urakoze cyane doctor reka wenda kuri iki kibazo cyo kwimura amasoko n'impamvu n'ibindi
tuzagisubiremo mu gihe tuzaba dufite umujyi wa Kigali wenda na Minaroke na Ministeri y'ubuzima kubera ko impamvu mbivuze ntyo nuko iki cyemezo umujyi wa Kigali ukivuga uri muri Minaroke Ministeri y'ubuzima ishobora kuba ifite isuzuma riri ku rwego wenda uri mu kiciro cy'abakusanya makuru n'ibindi ariko buri haba hari ibindi byemezo bakavuga bati wenda biragira risque ariko nibura abaturage ntibari bingungane nuko baba bari mu isoko reka bari ko tubitekereza n'abadukurikiye none tuzategeza ikiganiro wenda kizaza kivuga special kuri iki kintu cyo kwimura abantu babajyana handi kandi aribo bagaragayeho indwara inshuti bakunzi rero mu kurikiye ikiganiro kiracyari miti depress igenda cyari scovia mutesi nkuko bisanzwe muri kiganiro nkuko nabivuze tumukanya gato turatangira kwakira telefone zanyu dusoma n'ubutumwa bwanyu bugufi abambere batangiye kubwandika cyangwa kubwohereza turebera hamwe se igituma abaturage batinya inzego zireba uko ishyirwa mu bikorwa ryo kwirinda covid kurusha uko abantu batinya covid ariko imvugo zumvikanye abantu baravuze bati amakuru ya mbere yaje covid bayivuga nk'indwara idakomeye niyo mpamvu muri aka kanya tugiye kwifashisha inkuru y'igitangazamakuru cya leta ni arabie yakozwe na mugenzi wacu umunyamakuru Duve uwayo bwa mbere tubona umurwayi kuri televiziyo y'igihugu avuga uko ameze kugira ngo noneho turebe niba iyi nkuru nayo yatambutse ku gitangazamakuru cya leta niba ntacyo yatanze mu mitekerereze y'abantu abari hano barabivugaho namwe muri hanze ya studio muraza kubitanga igitekerezo genzi wacu kubanga bw'ibyuma yaje ibyumweru bibiri birashize mu Rwanda hagaragaye umurwayi wa mbere wa COVID-19 icyorezo giterwa n'agakoko ka coronavirus abarwayi ba mbere bagaragaye ahangaha mu Rwanda bafashirizwa ahangaha hasanzwe hazwi ikigo nderabuzima cya Kanyinya muri iyi nkuru tugiye kugutembereza tukwereke mu byukuri ubufasha bahabwa ndetse no kubuzima bwabo bwifashe bana natwe ni mu masaha yo kugicamunsi tugeze mu kigo cyakirirwamo abanduye coronavirus giherereye I Kanyinya mu karere ka Nyarugenge amatsiko ni yose ariko tutarinjira muri iki kigo imodoka izwi nk'ambulance cyangwa ingobyi y'abarwayi irahageze izanye umurwayi mushya wanduye iki cyorezo kwinjira muri iki kigo ni kimwe kugera mu byumba by'abarwayi bikaba ikindi kuko bisaba kubanza ukambara imyambaro yabugenewe ikurinda kwandura nk'uko umuyobozi w'iki kigo Dr. Nahaye Ernest abisobanura ngo tubizi iyi ndwara yandura inyujije mu mwuka ikanyura noneho no mu matemba ava ku mubiri mu mazuru no mu kanwa ubwo rero tugerageza kwambara twikingiye ahantu hose ushobora gusanga umuntu akoroye akaguhanduza ushobora gukora ahantu bakagusanga yahakororeye none yashize ibyo bintu niyo mpamvu rero dusabwa kwambara hose duhereye ku maguru bote aho turi bukandagire uyu mwenda dufite wishashe ariko woroshe tugakomeza mu maso tugafunga nkuko bisanzwe mu kanwa n'amazuru dukoresheje icyo twakwita maske noneho no umutwe tukongeraho gukomeza tureba ariko twikingije akayungirizo cyangwa se ikintu cy'ikirahuri cya plastiki nyuma twerekeje mu byumba by'abarwayi dutungukiye ku muhinde ufite ubwenegihugu bwa Uganda akaba amaze iminsi 13 yitabwaho n'abaganga nyuma yo kumusangamo ubwandu bwa coronavirus ubwo yaravuye irondere mu Bwongereza uyu akubwira ko atazaho yanduriye iki cyorezo ibintu ahuriyeho n'undi murwayi w'umunyarwanda wasanganywe iyi virusi mu minsi 10 ishize ubwo yaravuye mu Bubiligi nageze hano ku munsi nagereyeho I Kigali kuko nageze ku kibuga cy'indege ari mu gitondo nimugoroba ndara hano ubwo rero sinzi neza aho nanduriye iki cyorezo kuko nzi ko nari nagerageje kwirinda bishoboka namaze iminsi 4 no 5 nabwo kwari iminsi 5 mu Bubiligi mu kugaruka kubera ko nyine icyo kirazo cyari gihari ahantu hose ubwo nyine umuntu yagarutse yiprotege maske mu ndege ahantu hose ntabwo nzi hano nayifatiye iyi virusi haba aba bombi yaba na mugenzi wabo ukomoka mu gihugu cy'Ubudage bose bemeza ko bameze neza yewe ngo nta n'ikimenyetso na kimwe cya coronavirus bakigaragaza bagashimira abaganga na leta y'u Rwanda muri rusange ikomeje kubitaho nta kiguzi My experience here I'm not sick I'm only coronavirus I'm not sick Icyo nakubwira nuko ngiyewe mba numva ntarwaye icyo nzi gusa nuko nanduye coronavirus nta n'ubuvuzi budasanzwe nkeneye kuko si indwaye rega ngemeze neza rwose
hano icyo mfite ni igitanda na amafunguro n'amazi yo kunywa nta kindi nibereye hano. Now I'm here. Niyo bwiye abantu kuri hano bahita bageza kuryamye igiye gupfa. So icyo nababwira nuko twese uko turi hano kubera ko turasohoka tukabonana twese turi bazima turi hanze turaganira turukora siporo nimugoroba nta muntu uryamye nta muntu urembye nta muntu ugiye gupfa. Icyo nabwira abanyarwanda tubayeho neza twitaweho neza tugabirirwa neza buri kimba gifite televiziyo murabibona hano hari internet yihuta cyane buri wese ari online tubona amakuru tuvugana na famiye zacu inshuti zacu. So vraiment icyo gihe ntabwo naboneraho gushimira Leta y'u Rwanda ko yashyizemo imbaraga nyinshi mu gufatirana iki cyorezo hakiri kare cyane kandi n'abagaragaweho iyi ndwara kwitabwaho mu buryo bwiza cyane. Umuyobozi w'iki kigo w'abarwayi bavurirwamo Dr. Nahaye Ernest avuga ko mu barwayi ba coronavirus bamaze kugaragara mu Rwanda nta n'umwe urembye ariko nanone ngo nta kwirara. Ifundo rya mbere nuko indwara imara iminsi 14 itarigaragaza. Umunsi wa mbere umubiri wanjye ushobora kuyirwanya ukayitsinda ejo ugakomeza ariko ejo bundi ukananirwa none nkatangira kugira ibimenyetso. Ikimenyetso cya mbere umuriro nkawukomezanya mfata umuti ugabanya umuriro twese tuzi paracetamol nkakorora nkafata umuti ugabanya inkorora twese tuzi dusanzwe duha abantu hanze ari abana n'iki bakorora nyuma bikageraho nkakira cyangwa se bikanga nkaremba. Abarwariye ahangaha I Kanyinya basanzwemo coronavirus biragaragara ko nkuko babyivugira batarembye ariko kandi serivisi zakira indembe cyangwa se zishobora kwakira abarembye nazo zirakora. Reka turebe umuntu ugeze hano arembye wese ashobora kwakirirwa hehe ubutabazi bwihuse bushobora kuboneka ahangaha nubwo Rwanda rutaragira. Arakoze cyane mugenzi wacu n'umunyamakuru wa Arabie Dive wayo kuri inkuru yadukoreye. Iyi nkuru yatambutse ngira ngo ubwo hari hashize nk'icyumweru cyangwa bibiri mu Rwanda hagaragaye umurwayi wa mbere wagaragayeho COVID-19 aha ni muri Centre de Santé cyangwa ubivuriro ryakira abarembye rya Kanyinya ni mu mujyi wa Kigali ngira ngo ni hejuru nk'ishyorongi niba ntibeshye ariko ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Ntangira ku makuru yo kuvuga inkuru y'ukuntu abantu batigeze bikanga hari ikintu kiba abantu bose umutima ukikanga wamara kwikanga abantu bagatangira gushaka igituma imitima yabo ituza ariko bikanze. Ntekereza ko atari cyo cyari kigamijwe ngo ministeri y'ubuzima ikanga abantu ntabwo ari cyo cyari gikwiye ngo ikanga abantu ariko makuru umurwayi arakubwira ati n'ubundi hano ariko nge nta nubwo nzi gihari. Iyi mvugo y'uyu murwayi inkuru yatambutse abaturage bagenzi bacu bafite ukuntu bizera ko ikintu cyaciye kuri televiziyo kiba ari ukuri none iyo giciye kuri televiziyo y'igihugu ho birushaho uko baravuga ngo havaho ya nkuru ivuga ngo niko abanyamakuru babaye bashobora no kuzana abantu bavuze neza ariko hari abarembye ariko iyo bigeze kuri televiziyo y'igihugu ibintu biba byabaye uko bakamuhoresheje ijambo biba ari ukuri kuri kwimpamo mu Kinyarwanda. Ariko nyuma yaha wenda usibye iyi nkuru ko nanze kuzana n'indi mu minsi itarenze ibiri kuri televiziyo y'igihugu nanone hongeye kugaragara inkuru noneho yabarembye. Ntegereza ko iriya nkuru yaba ariyo yatangiye. Iyaba ariyo yatangiye mu isoko hari umuntu yajya avuga ati rero ibintu byanjye ndabiha umushoferi abaranguzi banjye turaziranye nibahagera ndabahamagara ubibampere mu rwego rwo kugabanya kuza mu isoko. Iyo inkuru ya mbere twabonye abantu bambaye imashini zongera umwuka n'ibindi ariyo yatangiye. Dr. Kabariwe duheraho kuba inkuru ya mbere yaraje ivuga ngo sinzi ikimbesheje aha sinzi aho nayanduriye turasohoka umunyarwanda yakoresheje ijambo ati n'abantu babwira ko bari hano bakagira ngo urarembye ariko nta kintu ni ibintu bisanzwe nta kintu kirimo mu by'ukuri njye mfite umuntu tuziranye nabajije ntumeze yuta aho hantu uri ko numvise ngo bagutwaye kuko uvuye hanze ngo bategereze ya minsi igere ati nari mfite ibiraporo byuzuye atari kundi muri hoteli Gashora ati ndazirangije nzaza zose zarangiye kuko mfite umwanya nta muntu umwana ntaca aha nta mupira uca kuri televiziyo ngo nkuhugireho ndimo ndivura ariko ndimo ndakora n'akazi. Izi mvugo zirimo zivugwa n'umuntu
uri ku rwego ruri hejuru natekereza kuri ubu umuntu mwajyanye muri hotel igashora ntabwo abarwayi bose mukenetse cyangwa bose mubajyana muri iyo hotel mubashyira mu mashuri n'ahandi hantu uwo muntu urumva urwego ariho ariko arimo arakora raporo kandi ararwaye ubwo nari buze njye nk'umuntu nkavuga nti byacitse mushuti wanjye ararwaye cyane bivuge nti ubwo se njye baramfata bate ngo nanjye nkorere y'umushingara kuko ntabasha kwishyura hotel ngo njye nduhuke izi mvugo n'izindi ubona zitaratumye abaturage tuguma tuvuga ngo indwara ya leta indwara ya polisi indwara ya fandi kabera batubwiye kutagira umuvandimwe mu minsi mike ku kinyamakuru Museke yaravuze ngo umuntu utari bwubahiriza amabwiriza hasohotsanye araza kubona kaga ijambo rikomeye kaga mu kinyarwanda ni akaga ko kabura inka ni akaga ntikakagera i Rwanda ariko noneho ibaze ko turabona kaga ariko iri jambo ryavuzwe niyo mpamvu twavuze ngo polisi ishobora kubikora cyane ku rwego iriho nkuko yavuze mu muvuduko wabo ntuhinduka baguma muri inani n'ubundi bariho banengeje umuvuduko usabwa mu muhanda ariko riya jambo iyo rivugwa na dokiteri ati umuntu utari busohoke uri busohoke agahura n'undi arabona kaga mu minsi mike murapfa ku mbuga nkoranyambaga Modeste araza kumfasha hatangiye kugaragara abantu bavuga bati kugira ngo ngiyengo abantu niho bagira ubwoba batubwire ko hapfuye abantu 80 umunsi umwe 200 abantu bose bavuga batayiwe noneho barapfuye atangira avuga ati napfa muri abo dokiteri aya makuru yabanje nahari uyu munsi ni iki kituma nimugaruka nigeze mvuga ngo hari umunsi nge nzasaba ko isi dekarara ku kibazo imyumvire ari icyorezo kuko umuntu wese ubaje ngo ibiko bitagenza ati ikibazo cy'imyumvire dokta ni inkuru yatambutse kuri televiziyo y'igihugu murakoze ngira ngo buri wese afite umukoro ukomeye kubera ko iriya nkuru tubonye ni ishusho twari dufite mu kwa gatatu mu mpera zo kwa gatatu ntekereza ko aribwo inkuru yakozwe uriya murwayi umwe wavuze ngo ntago azi ikimubesheje hariya na ameze neza nta donc ntago arembye ntiyari arembye nyine ariko uyu munsi dufite umubare munini w'abantu bari mu ma treatment centers barembye ngira ngo abarebye inkuru yatambutse ejo bundi mu minsi ibiri ishize hari abari bari kumwuka abo ngabo bari kumwuka ntago ari inkuru bagiye guhimba gusa barwaye coronavirus bari kumwuka kubera ko barembejwe na coronavirus abo bantu iyo nkuru ntago yajyaga gutambuka mu kwa gatatu kuko tutari dufite abo bantu ariko uyu munsi wa none turabafite ni nayo mpamvu ntago ukwiye kugendera ku makuru yo mu kwa gatatu ufite amakuru yo mu kwa munani tugomba kwirinda tugendeye ku murego icyorezo gifite impamvu icyorezo kiri kwanduza abantu benshi kugeza ubu ni uko cyadusize mu muvuduko cyo kiri kuvuduka twebwe turi gukambakamba hari abaturage urababwira mbere bashyiraho lockdown abantu nyine bumvaga ko ari ibintu bikomeye bafunguye bagira ngo wenda byagabanutse cyangwa se umurego icyorezo cyari gifite ntago ugihari ariko nibura ni ukubera ingamba zo kwirinda buri wese yari atangiye kubyumva akumva ko noneho niba banamwigishije gusohoka yambaye agapfukamunwa niba bamwigishije gushyiramo intera hagati ye na mugenzi we agomba kubikurikiza mu minsi ya mbere bafungura abantu barabikurikije ugasanga aho bakorera hose barabikurikiza ariko uko ibyumweru byagiye biza bagiye batangira kudohoka ahari bakagenda batangira kumenyerana na bagenzi babo bakorana iminsi ibiri itatu bambaye agapfukamunwa bagatangira kugakuraho bagahoberana bakagira ute kuko ahari kumenyerana bumva ko kumarana iminsi byabashyize batakwanduzanya kandi ntago ari byo ni ukuvuga ngo uko tubona iminsi igenda itambuka polisi inzego zibishinzwe zindi zitwigisha ngo twitware gutya nyaboneka nitwitware gutyo kuko icyorezo kiracyahari urakoze cyane Dr. Modeste ikibazo cyaba cyarayoboye imyumvire yacu ahatari heza ikomoka aha hantu nkeka inzego zindi zikora byinshi kuruta urwego ntekereza ko rwakabaye rubifite mu biganza cyane minisante
gute ndabisobanura inzego zindi hari bihuha niho ndabihera byakunze kuvuga ngo ibi bintu birimo ubucuruzi nyuma yego ibyo ni ibintu byaje bivugwa icyakora mvuge mbira rwose umuntu wese udukurikiye ko ibyo bintu bitari byo nta n'icyo umuntu yakabagira ku bintu bihitana ubuzima bw'abantu nta nubwo nshidikanya ko minisante nayo dukurikiye ariko nibyiteho irabibona koko impamvu hashingiwe ku bihuha byumvikanye abantu bafite ibindi byabo bya politiki hirya no hino barimo nk'ubu uyu munsi mu Bwongereza ndetse n'ejo hashize hari abari kwigaragambya ku mugaragaro bavuga bati ibi bintu ni ugushaka kudupfuruza ibyo biravugwa kandi social media zarateye umuntu we nyabitekeri umuturage arabibona kuri YouTube cyangwa n'ahandi ko barimo kuvuga ibintu kandi agahita avuga ati n'abazungu we bari kuvuga ukuri ibyo nibihuha ndi gushaka kukwereka ngo bityo hakwire n'ingamba zikomeye za minisiteri ifite ubuzima mu nshingano kuruta izindi nzego ngo ntabwo ari ukuruta kuko ntitunabigereranya ahubwo nayo nigire binini ikora birenzeho noneho bikagaragara ahubwo hageze amakuru ashobora gutuma umuturage bya bindi yumvise by'ibihuha ko byaba ari ubucuruzi mu byinshi inyuma yitsindagira muri we impamvu uraza kumva nk'urugero ubu ngubu ngo ubukwe ngira ngo nitangazo nabonye mu bantu 30 ngo bibaye itegeko ko noneho buri muntu arajya abanza gupimisha kandi yishyuriye ibihumbi 50 kuri buri muntu urataha ubukwe bwe icyo ni kimwe hanyuma ibintu byo kwishyura byo kugenda muri transport kuri moto utishyuye ukoresheje ya gahunda muri Kigali na mandi 5000 cyangwa handi ni 2000 mu ntara ubwo wenda nihute kuko abo babishinzwe ibyo nababishyizeho ntabwo turi hamwe hano ubwo muri tuvuga kuri ni tuvuga kwishyura kuri moto ubwo dusubiye kugihwa kivuga ubucuruzi kuri covid kuvuga ngo haje company zitanga ziriya mashini nyuma ya ziriya mashini dufite company zicuruza dukoresha momo mobile money airtel money ndimo ndashaka kumvisha abantu kugira ngo ibyo nari mvuze mu ncamake muri izo ncamake uri urasigiriza kandi dufite abantu bashaka kumva ukuri noneho ibyo byose abantu bakabyita gucuruza noneho dusubiye kuri iki yaravuze kutaha ubukwe gukoresha inama proje twishyura 50,000 hano kuri RBC cyangwa se ikigo runaka kizavuriro rizaba ribikora kugira ngo dutahe ubukwe kugira ngo dushyingure kugira ngo twovya ntakubeshye umuturage ashobora kugira akavuga ati ariko se ko kujya mu isoko bitari kuba obligatoire ngo buri muntu abanze yipimisha ni iki kiri gutuma mu bantu 30 tugiye gukorana ubukwe bagiye kumpagararira mu bukwe ubwo buri muntu ndamwishyurira ubu ngubu njyewe narabibonye abantu benshi bari gukora ubukwe bitewe n'uko bari bari guprofita bigasa naho nta consommation zidasanzwe ibi kandi bifite n'icyo bivuze kuri community yacu mu rundi ruhande mu mibereho y'abaturage bacu noneho wenda ari kujya gukora ubukwe afite 2,000,000 none ngo imwe n'igice ngo ayitanga mu kwipimisha ibyo bifite ukuntu bideforme imyumvire y'umuntu noneho hakibazwa utuntu n'utundi ibyo iyo byipakiye mu myumvire y'umuntu ahita avuga ati yewe ibi bintu ni ibindi koko yavuze ngo ni ibindi koko n'ibindi byinshi ntayajya kurobanura ahangaha bihita biba ikintu kinini kidasanzwe noneho rero wenda icyo navugaga minisante inzego zindi nyinshi rwose nta kibazo zigendereye rwose ko tuboneza ubuzima bwacu kandi tukirinda korona ariko niharebwe n'ibindi bindi byatuma imyumvire y'abaturage twebwe iva hava mwiyo ibyo bintu bibi byagiye bijyamo cyane ko ntabwo dufite uburyo bwo kwibloka ngo bye kujyamo naho nibitaba ibyo ntekereza ko imyumvire nyine irakomeza kuba ikibazo kuko inzira zo kubikemura nge ndavuga ko ziri mu mategeko kuruta mu mboneza mu bantu ndabashimiye cyane arakoze cyane afande kuri iki kintu noneho bavuze kugucuruza nibuka ko n'abantu bajya muri stade nimugoroba kuri Twitter niho nanditse ndavuga nti saa moya ubwo zibura 5 aho kugira ngo uze kurara muri stade uzatanga amande aya mafaranga ntiwayishyura nka rogi iri hafi cyangwa hoteli ukaryama ukarara neza n'amafaranga ukayaha wa muntu ko nawe azasora azaba yinjiye muri leta n'umuturage agatera imbere dore ko muri iyi minsi ifaranga ribona umugore rigasiba umugabo ntabwo navuga umugabo kandi ndi hano ndi umugore noneho iki kintu cyo igihuha kirimo kuvuga abaturage baribaza ngo hari ibindi bintu noneho n'uwakoze ikosa baramuca amande minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastase kuri televiziyo y'igihugu abantu bari mu nyihangane nikomeza kuvuga televiziyo y'igihugu nuko nta zindi turababonaho kuri televiziyo y'igihugu yavuze ko abantu bari bubaca amande kandi menshi kugira ngo umuntu yumve uburyo ikosa yakoze ridakwiye banafunge nta ntegusa ubu biratangiye no kuri stade abantu ngo bafashwe baracibwa amande sinzi niba bari abantu bose muya bayatanga nitujya mu mibare 2016 umuntu atanga 10,000 nk'uko inkuru ivuga
mugiye no gucuruza tutarimo gucuruza aravagi turi kuhabona kuko batatu kwijana gusa mu Rwanda nibo bakozi ba leta kandi nibo nibura kenshi bari gukora abandi bana nabo bo ntabwo barimo kujya ku kazi usibyo ko bazakomeza guhembwa itangazo bo kiza bazaguma bahembwe nashimye ko bakomeje guhemba mwarimo ibindi byose n'inyongera aho ngaho ikibazo gihari nuko ndagaruka kuri ya myumvire abantu baravana ikibazo baravana focus ku kibazo bagashaka kukijyana ahandi ni kuvuga iki ikibazo gihari igihugu kirugarijwe si n'u Rwanda rwonyine n'amahanga abantu bavuga ngo abantu ntago bapfangira ngo barebye kuri televiziyo y'Ubutaliyani ukuntu imirambo yari ari myinshi rero ibi bintu n'umuntu utekereza ko ari ikintu cy'igihuha ibyo bintu rwose mugerageze nk'abanyamakuru byumvikane neza iyo myumvire icike mu banyarwanda kuko ni myumvire idakwiriye nari ngiye kuvuga ngo ni myumvire iciriritse ariko abantu bavuga ibintu biciriritse mu rwego rw'ubusirimu ibisi ibintu by'ubusirimu ni ikibazo cy'umutekano iyi ndwara ndagira ngo byumvikane neza umutekano si ukurinda gusa imbibi cyangwa kuba umutekano n'imibereho myiza ni isura y'umutekano n'ubundi buryo bw'umutekano kubw'ibyo iki cyorezo gishobora gutuma ubukungu bw'igihugu buhazaharira ibikorwa bimwe na bimwe bihagarara ni ikibazo gikomereye igihugu si ikintu cy'uko abantu bazanamo ibintu bisa nk'aho ari ugushakisha mwari mukomeje muvuga muti ngo kwishyura amande ngo ubukwe mu by'ukuri na services zagi ngo abantu bacuruza cyangwa abantu bajya mu isoko ubwo kukiba badasabwa kwishyura ndagira ngo tusubize amaso inyuma twibuke ko igihe twajyaga mu gahunda ya guma mu rugo hari services zimwe na zimwe zitafunzwe izo bita services z'ingenzi kuvuga ibyo abantu bakeneye badashobora kubaho batabifite ntabwo ushobora kubaho utahashye nubwo wenda no kubona icyo guhahisha biba bigoye ariko nibura ukabushobora kugera ku isoko ukagura icyo gitoki isoko rero ni services z'ingenzi udashobora kugirana n'ubukwe ubukwe ni umuntu wenda singiye nange narabukoze ariko ntabwo abigereranya no guhaha ni nayo mpamvu hamwe no kuba hari ahantu hatukikije cyangwa ahantu hatwegereye hashobora kuba hari icyorezo gifite ubukana ariko kugeza n'ubu ngubu ibicuruzwa birinjizwa bikanaherekezwa iyo myumvire aho tuhumve neza namwe abantu bashinzwe mugomba kumurikira rubanda mubyumve neza muzajye mutambutsa amakuru neza murikira rubanda koko imyumvire yabo kuko tuvuga ikibazo cy'imyumvire niba wumvise neza fande ugize uti dukwiye kumva neza ko ibyo kurya amasoko n'ibindi nubwo icyorezo cyaba kituzonze abantu ntabwo babaho batariye nubwo amasoko afungurwa agakora ndakoresha ijambo none ry'ikinyarwanda ryitwa ngo ni amabura kindi nabo bakabaye batajya iyo baba ari ubundi buryo kandi nanone bivuze ko ubukwe bwo nutabara ntiyarwara oya uwo yashatse yanamutelefona akandika akamenyesha polisi ko afite urugendo ruva Kacyiru rugi Remera bukaba buratashye icyo cyo wenda ibyo ndagira ngo tubitandukanye serivisi z'ingenzi n'amabwiriza arasobanutse amabwiriza aravuga ko amateraniro atemewe ubukwe birasobanutse abajya mu bukwe bukorewe imbere y'umuyobozi n'abantu batarenze 15 y'idini ni 30 amateraniro y'ingenzi ayo ni amabwiriza ya RDB urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere amateraniro y'ingenzi n'inama abantu bagomba gusaba bakabisaba bakanamenyesha inzego z'ibanze abemerewe aho bajya kubikorera aho hantu hakaba hagomba kutarenza 30% by'ubushobozi bwaho ni kuvuga niba ari ahantu hagombaga kwakira abantu 100 hakaba hagomba abantu 30 n'abo bantu bagomba kuba bicaye hose hahana intera hagati ya 1.5 hagati y'intebe n'indi ameza 1.5 amabwiriza arasobanutse arahari n'abantu bari bwitabire icyo gikorwa iyo nama cyangwa se iryo teraniro bakaba bagomba kugaragaza ikimenyetso cyangwa se seritifika y'uko bipimishije bitarenze amasaha 72 n'abiri kuvuga hafi iminsi 3 kandi bakiyishyurira ntimugire ngo ibyo bintu byose byarasoraga ahangaho ndimo ndagira ngo tubigarukeho nubwo wenda nta rwego rubihagarariye buhari ariko duhagarariye leta turi abantu mu nzego za leta ni ibintu bigomba kumvikana neza ntabwo twabereka ngo abantu bazabyumve nabi ibyo bintu byarasoraga byinjirizaga igihugu
kuba icyo igihugu cyica gifata icyo cyemezo suko abantu batabona ko ubukungu bw'igihugu burimo burahazahari ariko ubuzima bw'abaturage nicyo kingenzi wakomoje uvuga uti akaga usa nkaho ushaka kubigaragaza nkaho ari imvugo ishobora kuba irakomeye ikwiye kuba iranakomeye ndakoreshwa ku nzego z'ubuzima nge narashakaga ngo Sabe Dr. Sabe RBC abari kuvuga ngo banyarwanda umuntu urenga ku mabwiriza afite akaga nicyo natindagaho hari imvugo zivikana cyane muri iki kiganiro ngira ngo ababonye ntunzo zacu twari dutegereje afande kabera ubu yaba hari izindi mvugo nta kaga karenze u Rwanda gupfusha abantu 16 mu buryo bashoboraga kwirinda nivuga ko izo mpfu dufite uyu munsi abo bantu barembye hariya nubwo twebwe nka polisi dushinzwe kureba ko amabwiriza yubahirizwa ariko ibyo turi kubona ubu ngubu reka tubifatanye tubiganireho byumvikane n'abatwumva babyumve babigira ibyabo izi ni ingaruka zo kudohoka kwabayeho hagati ya cyagihe iminsi ishize abo bantu bagiraga bakavuga ati nta kibazo ibyo ngibyo nibyo tugezeho uyu munsi noneho ntago biragera kure abantu nibubahiriza amabwiriza abantu nibirinde gukora ayo mapatis cyangwa se iyo minsi mikuru n'ama anniversaire mu mahoteli ahantu mu buryo butemewe ibikorwa bitiza umurindi kwirakwira ry'iki cyorezo nubwo duhari kugira ngo tubyubahirize tukumira abantu ariko abantu babigize ibyabo ntago twaba turimo kuganira iki kiganiro uyu munsi kivuga kiti kuki ibi ngibi bibaye kuki uyu munsi abantu bagomba kwirihira ibyo byose ni ingaruka z'imyitwarire itabaye myiza mbere ubu ngubu tukaba tugomba kubikora kugira ngo turengere ubuzima yego murakoze ibi bintu ntabwo ari uko polisi itavuga cyangwa urundi rwego nange nakabaye mbivuga kuko bimeze ko ari akaga ariko mu byitwa nyine communication behavior change ihere n'amakuru cyangwa se ugendereye guhindura imyumvire biba byiza iyo bivuzwe n'umuntu usanzwe mu mitwe y'abantu bazi ko ari wakabaye abivuga iyo bivuzwe na polisi abantu bahita bavuga ati ni ukudukana iradufunga ariko burabivuzwe na minisante arimo nakunze kujya mvuga nti wagira ngo mu by'ukuri bahita byumvikana bari kuvuga bati eh bariya burabaripimye buriya niko bimeze urabona ujyayo umuganga akakubwira ati umaze iminsi iyi niyi akakubwira ati umuntu akaba yanywaga agacupa muganga tukaveho niyo yaba kubeshye watahuka kare akakubwira ati ntuzongere kurya umunyu muzi ibyo kurya bitagira umunyu uko bibika ariko ukabirya uwo ni muganga yego mbikunda cyane bamwe bamwe muri mu bari muri treatment centers cyangwa se mu basezerewe yaba wajyaga kumutwara ukamusobanurira atumva neza impamvu ugiye kumutwara ukamusobanurira uburyo ki ashobora kuremba nyuma yaho kandi koko nyuma y'iminsi ngahe akaremba agakenerwa rako abaganga bamwitaho nyuma yaho ugasanga yaragiye ariko yanduje abo babanaga kwabapima tugasanga baranduye mu gihe bagitegereje ibisubizo byabo wa nka nyuma y'iminsi umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu ugasanga umwana ararembye umugore wararembye umubyeyi wararembye agatangira guhamagara ati nyaboneka nimuntabarira umuntu ararembye arembye ateze afite ibimenyetso iki uwo nuwabaga yaranze kuza hari uwangaga se uburyo bazaga kubatwara sinzi ko hari uwakwanga ntago gutwara umuntu ntago turi ntago umuntu tuba tugiye kumufunga ntago aba yakoze icyaha nako nabivugaga ariko iyo nyine hariho n'abahungaga hari n'uwabimenyaga akavuga ati ngiye no kuva aha ntazamugira umenya ko naciye inzira urumva ibyo byose kugira ngo ushyikirane n'umurwayi umutware yamaze kumva impamvu umutwaye umujyana aho akurikiranirwa bisaba nyine communication iri yihariye yego iyo rero niyo twacagamo wabimwumvisha ugasanga kuko adafite ikimenyetso uwo munsi ntabwo ari kubyumva neza ariko nyuma yaho ugasanga ari kukubwira mumfashirize abafite ibimenyetso mumfashirize ariko mu gihe azasohoka muri treatment center atarigeze agira ikimenyetso ageze amahirwe akagera muri wa mubare w'abantu wenda bashobora kurwara bakayikira ariko batagize ibimenyetso ntabwo azigera yumva agaciro kabyo ariko uyu munsi umuntu ararwara agasiga yanduje umubyeyi yamara wagakira
umubyeyi wakajya muri treatment center agapfiramo uwo muntu ni wo wumva uburemere bw'icyorezo ariko mu gihe utarabona wawe apfa yishwe n'icyorezo utarabona wanduje umwana wawe ngarembe umubona ajye kumwuka umubona ubone ari kugucika ntago ushobora kumva uburemere bw'icyorezo ngira ngo ntago dushaka ko abanyarwanda bose bazagera kuri urwo rwego rwo kumva ruko babonye umuntu waba bapfiramo yego yego ahubwo nitwumve amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo ntidushyira imbere ibintu bitari ngombwa ibirori ibintu bitandukanye tubuzwa nyamara turamutse tutabifite ubuzima bwakomeza ngo tujye kore ku buzima bwacu n'ubwa bagenzi bacu birumvikana neza docteur urakoze cyane docteur ku gitekerezo cye ndetse n'inama tanga nkuko bivuga ntabwo bikwiye ko abantu bemera ko cyorezo gihari cyangwa giteye ubwoba ruko tubonye abapfa hagapfa uwo twakoranye uwo twiganye umuvandimwe cyangwa ntibikabirwanda hano ngira ngo twari tugeze muri wa mwanya aho tugiye gutangira gusoma ubutumwa bugufi ariko mugenzi wanjye kuhanga bw'ibyuma ni haba hari umuntu uri ku murongo wa telefone ahamagara turaza nawe kumwakira kugira ngo atange igitekerezo uyu yanditse nkuru ndende ariko arasa nkaho ashoreje n'ubundi abaza ngira ngo ikintu cy'isoko twari twakivuzeho ntitugisubiraho yabazaga impamvu asa nkaho atewe impungenge ukuntu abarwayi bo mu isoko nibo bagaragaweho uburwayi baba aribo bimuka barasohoka koko barabafashaga ngo babone aho bacururiza ariko se isoko ryagiriwe impuhwe kurusha abantu ku buryo bimuye abantu isoko bakaritera imiti aho gusuzuma abarwayi b'isoko bose nta n'umwe uvuyemo ngira ngo icyo twari twakivuzeho nibagira icyo bashaka kukivugaho nabo barakivugaho uyu ati timwiriwe ati ikiganiro cyagenze neza ese mwarahaba aya ibintu ubutumwa mpaye ntabwo buhuye nibyo turimo tuvuga ati Scovia urakoze cyane yaravuze ko ndi umuhanga reka ubutumwa bwe mbusome neza ati Scovia uri umuhanga ufite impano no harakoze turabakurikiye gusa covid irasaba kuduhi COVID irasabwa ko duhindura imyumvire kugira ngo tuyikire uyu niko abyumva ati mwiriwe flash ati afande niba biteguye ati niba bikunda mudukore muzadukorera icyegeranyo cy'abantu mufata mbere nyuma ya saa moya n'ibindi nibura nka buri cyumweru kugira ngo abantu babone ubwo waravuga ko nibura mwajya mukora icyegeranyo cyerekana imibare y'abantu bafashwe n'ingaruka bafite kugira ngo abantu bahari babashe kubona ubukana ngira ngo niko mbitekereza ati bonsoir ati gupima abantu ko barwaye covid 19 mbere yo gukora ubukwe nibyo ariko birahenze bagabanye rwose ni Andre igikondo we niko abibona birahenze iyo ubutumwa burimo kuza ari bwinshi umwe ndabubura yatindi kendisa mu gasura atindi kadenesi mu gasura ambabarire kadenesi abantu bose baramuzi nari musomye nabi ati ni kadenesi mu gasura mwakoze gukusanya kutumara amatsiko ati afande se na burya twakwita ati burya twakwita ku mabwiriza hanyuma aravangamo ibindi bintu ati twakwita ku mabwiriza imodoka ziza mu ntara n'ibindi ibi rero ngira ngo icyo arimo avuga ntekereza impamvu nanze gusoma ubutumwa arasaba ko amasaha yakwigizwa hejuru bikaba nka saa mbiri n'igice z'ijoro ariko ntekereza ko bari muri ikiganiro ntacyo basubiza cyane ko batari muri ba memba ba kabineti gusa ni igitekerezo kuko amasaha agoye bakongera afandi uri budufashe uvuge nk'umuntu ushinzwe umutekano by'umwihariko ushyira mu bikorwa mukabona ni depite mu nteko nshingamategeko w'ishyaka rivuga ko ritavuga rumwe n'ubutegetsi PS Mberakuri yavuze ko aribaza nibamusobanura icyo kibazo isaha na covid isano bifitanye dokta uze kutubwira nawe utubwire niba iyo bwije umuyaguje n'umwijima bishobora kongera cyangwa inzego z'umutekano nazo hari indi ishu zabonye mu mwijima hari ukuntu watugora cyangwa ijoro mu kubahiriza buriya hari aho bihuriye n'ubwo abantu batarumva icyo bihuze nanze kuvuga uko nkitekereza kandi ari njyewe urimo gutanga ikiganiro dokta ati nadusobanurire neza iyo mujyanye umurwayi udafite ibimenyetso bamuvura bate kandi nta muti wayo uri uhari nyinuzwe umutwaye umurwayi udafite ibimenyetso
Tumwe buje ari bwinshi buragira ati Flash TV turabakurikiye hano kimisagara twagira ngo mutubariza fande nimba bidashoboka ko amakwe bavuga ubukwe mu Kinyarwanda ntuzongere gukora ikosa ry'amakwe makwe ntabaho habaho ubukwe babuhagarikaho kugira ngo buri muntu utashye ubukwe uko ari 30 agomba kwipimisha COVID-19 kumara arimara bivuga ikintu ku mafaranga akoresheje umuntu ari bukoreshe ku mafaranga ari menshi bimuteye impungenge nabyo ni nkamana niza gukoresha ubukwe ni robina uyu ati hajubundi ati wiriwe Scovia nshimye ku kiganiro cyiza wazanye badufashe mu kutuganiriza bashyiremo kumara amatsiko nta muntu n'umwe utazi polisi na Fande Kabera nge sinigeze igihe cyose nanamubonaga ariko sinarinzi uko yitwa sinarinzi icyo akora mu by'ukuri nabonaga ari umupolisi ariko ndamuza amazina ye yombi naranka ubu ndarizi ku buryo niyaje kuvuga nicara nkatega amatwi neza kuko nzi ko hari amabwiriza mashya azanye kandi nayo basohoye nasomye iya yavuze nyumva cyane kurusha uko nayasomye batubwiye ikibura ngo abandi nabo bavuge nkawe uwo niko abyumva urumva yageze naho amenya ranka y'umuntu ati wiriwe Scovia ati kiganiro cyawe cyiza rwose ndashimye yego umwanya ndi nawubahaye kuri telefone muze guhamagara mvuga ngo dutange n'umwanya ati mbariza Fande ku murongo yaje mwiriwe hello mwiriwe neza uradufasha ugabanye ijwi cyangwa uhunga televiziyo yawe iki kiganiro gisubiraho ushaka kuziyumveje wiriwe neza uri nduherereye he yego nerereye Kanombe yego Kanombe none ikibazo nashaka kubaza ikibazo Kanombe anyifite ariko ku masoko ukuntu leta ifunga amasoko ugasanga yirukanye abakoreragamo ifunga isoko nk'ibazo isoko nibyo bifite ikibazo ikibazo kimwe rero icya kabiri aya isaha bashyizeho urajya kubona ugasanga imodokari ifite umuvuduko nk'uwo abantu bamaze gupfa baruta ba covid abantu bamaze gupfa baguye muri akisida baruta ba covid yego bose bakiganwa iyo saha ubwo cyabaguye ikibungo bariya babanyuza muri iriya modokari nubwo bari basize ariko ikintu cyari kiri mu mutwe ni isaha undi nawe utwara ushobora imodokari zo mu ntara nawe agiparika ayuriye moto ikamubiramo irera muri yariya nyabugogo barapfuye ubu aho nabo hari abandi niba nkumvise neza uravuga ko hari abantu moto zikura n'ubundi mu ntara zikabageza Nyabugogo uvuze ndavuga ku muvuduko ego ndavuga ku muvuduko uri ubu ngubu tugiye tugenda turi kure y'imihanda kubera ko imodoka zisigaye zirukanka cyane babahunga ibihano urako urimo uravuga ko bahunga ibihano noneho ndimo ndakubaza kuki abantu badahunga covid bagahunga ibihano ubona ari iyihe mpamvu ituma abantu badahunga covid kandi ariyo yica ibihano tubitanga tubyishyura niba ari amande ariko tugakomeza kubaho neza badahunga covid ntabwo abantu barasobanukirwa usanga habura iki ngo basobanukirwe mwebwe banyamakuru nimujye ku bitaro muganire n'abantu bayirwaye mutwerekane kuri televiziyo tubibone kuko abantu barwaye barembye noneho n'abantu barwaye nabo baganirize abahasigaye noneho abantu bamenye ko indwara ihari kandi ikaze imeze nabi yugarije isi yose yego rero nimushyiraho ibihano bikakaye umuntu yaba yaramufata bagutiye abandi baramufunze n'imodoka ari iminsi myinshi mugerageze murebe kuko abantu batinda kuruta gutinda kandi iyo bikunze gutyo indwara siyo bareba ahubwo bareba
urakoze cyane. Arakoze cyane mugenzi wacu uherereye I Kanombe, ngirango mbere yuko dusoma n'ubundi butumwa twabanza tukavuga ku byo yavugaga. Hari icyo ashorejeho avuga ngo abantu ntabwo barasobanukirwa, ariko abantu bakwiye kujya, abanyamakuru nibavuze bakwiye kujya aho abarwayi bari bakareba uko abarwayi bameze, kugira ngo nibyitwa inkuru ivugirwa mu maradiyo, mu mateleviziyo nk'uko mwicaye, babone umuntu arembye, banamenye bati umuturanyi wacu wagiye yararembye, kumbe nuko bimeze biteye ubwoba. Mu minsi mike itarenze nk'ibinyango, iyo nkuru yagaragaye kuri televiziyo y'igihugu, ariko ntekereza ko ari amasaha televiziyo y'igihugu yerekanaga ari amakuru, hashobora kuba hari undi muturage, ntekereza kuri televiziyo zigenga nazo zifite abazikurikira, zibaye zitabagiye ntizaba zikora. Ubwo ni ukuvuga ngo hari igihe hari amakuru ashobora gutambuka ku gitangazamakuru cya Leta, izindi televiziyo zifiteho izindi gahunda, abantu bakireba za gahunda ntibarebe ziriya ku buryo byagira mbere. Ngira ngo urifuza ko ugira ngo ariko reka nongereho iki ngiki. Scovia ku bijyanye na zino mpanuka zishobora kuba zaba zigatera ibibazo, ntabwo wakora kudufasha tumeze neza, ahari wenda bazahabwa n'izindi nzego nka RURA n'abandi. Mu bihe byashize imodoka zikitwara abagenzi mu buryo bunemewe zahereye mu gitondo, twibukiranye kuzatahaga mu masaa tanu kandi batari bashira mu nzira abagenzi. Batararangira abantu ntibashira. Bakoze yego. Sinzi niba no kurangira ibyo ariko ishinyatura byo bizagira. Noneho baheraga mu kare cyane batwara abagenzi, imodoka zikemerwa gutaha gusoza imirimo ahagana saa tanu, ariko nanone abagenzi bari bakirimo. Biriya ntibifitanye isano n'uko abantu batahira rimwe? Ntabwo twapfa kubimenya, byasaba save, ariko hari n'igihe baba ari benshi nshingiye ku byo mbona ubu ngubu. Kubera ko ubu noneho numvise ko hashyizweho gahunda ko abakozi ba Leta bajya bataha saa cyenda kugira ngo bajye gutegana bakiri kare. Ariko nanone ngira ngo nubwo bahera na saa saba bose baramurikiye niba bagutega, imodoka ziri muri uyu mujyi ntabwo zashobora kubacyura. Afande wenda ibyo byose hari niba atarangabanye umunyamakuru yanze kuba umutumirwa, atangiye kubaza mu kiganiro nyoboye, uramwumvise antwaye akazi. Ariko ni byiza, niyo mpamvu turi kumwe nawe nk'umuntu uri mu biganiro ukurikira amakuru nk'umunyamakuru, kuba turi kumwe nawe mu kiganiro. Ikintu cy'impanuka kiragarutse. Ejo nabonye video y'umuntu wari utwaye imodoka ye nziza yiguriye y'ijipe, video twarayibonye y'umuntu wiruka ku buryo na dodana atayibonye yarayigurutse. Iyo ni video yakomeje izenguruka kubera ukuntu umuntu yihutaga, saa moya zaburaga umwe nka yamvugo. Impanuka zirimo ziragwira kubera ko abantu batinya polisi, ntabwo abantu barimo guhunga covid. Ngira ngo umvishe ibyo umuturage avuga. Hari n'ibindi abatanze ubutumwa bwabo bugufi kuri screen zacu ngo twabusomye, wabwumvishe wajye icyo ubivugaho. Urakoze cyane. Na mbere y'iki cyorezo cya covid impanuka zari zihari, muribuka ko twari dufite ubukangurambaga bwa Gerayo Amahoro. Gerayo Amahoro yari ihari kugira ngo abantu babigire ibyabo, abantu bubahiriza amategeko y'umuhanda badakoreye ku jisho. Iki rero kiri kugaragara muri iyi minsi ni ikibazo. Nanone turagaruka hahandi, ni ikibazo cy'imyumvire. Reka mbigarukeho mbivugeho. Bivuze iki? Iyo umuntu yicaye agategereza ko amasaha ya nyuma, amasaha y'ingendo arangira akaba ari gwataha, nta kabuza biraza kumutera icyo kibazo cya pressure nk'uko mwabivuze, agatangira kwirukanka, agasanga noneho yashyize ubuzima bwe n'ubw'abandi bose mu kaga, mu rwego rwo kugira ngo yubahirize ingamba zo kurwanya covid, we akaba ashobora gukora impanuka agapfa cyangwa akicana n'abandi bantu benshi. Ibyo ntibikwiriye. Ni ikintu kigaruka ku kintu kimwe, ubuteganye. Abantu bafite ubuteganye buke. Ibyo ntibisaba ko uteganye gushyira gahunda y'umuntu y'umunsi. Niba urugero utaha I Kanombe ukagukora mu mujyi, hanyuma ugategereza saa kumi n'ebyiri n'iminota 45 akaba ari gushaka gutaha, ubizi yuko hari bube abantu benshi wenda nabo batekereza nkawe batagize ubuteganye, bagize ubuteganye buke, muri buze mugahurira mwese hariya Rwandex, nta kabuza muvundo urabafata, amasaha bafate, abantu nyine mufatirwe ingamba, kuko ibi ni byemezo bidashyizweho bigomba kubahirizwa 100%. Aho rero turagira abaturarwanda inama yuko bapanga umunsi wabo neza, umuntu uzi aho ataha, azi igihe bimutwara, agateganya n'ibyago ashobora guhura nabyo. Erega si amasaha gusa, n'ipine ishobora gutoboka, ukabariramo ibyo byose ukavuga uti wenda pine itobotse ni uwuhe mwanya byantwara kugira ngo nshake umukanishi azakora imodoka ikire nkomeze ngere mu rugo saa moya zigere ndi iwanjye.
kuko amabwiriza aravuga ko saa moya zigomba gusanga abantu bose. Nguvuga ngo mu mpamvu zituma abantu bataragera mu rugo ambutiyaje ntirimo. Nta mpamvu nimwe. Imodoka yaguye ku kiraro ntitwambuke ntabwo iri yari impamvu. Aho ngo iyo bibaye nka kuriya biba bigaragara imodoka ifunze ikiraro saa 11 ifunze umuhanda ibyo ngibyo hari polisi irahari kugira ngo ifashe abantu ibyo byarebwa ariko ntago bavuga uti ambuteyaje ntago bavuga uti ubucucike cyangwa umuvundo iyo nta mpamvu umuntu agomba gupanga umunsi we ashingiye ku masaha akabigena byose agataha kare ibi ni bihe bidasanzwe ibi bidasanzwe tugomba kwitwara mu buryo budasanzwe ikibazo gihari nuko abantu baracyakomeza gutekereza no kwitwara mu bihe nkaho ari business as usual cyangwa ari ibintu bisanzwe akaba ari nabyo bigaragaza ibyo bikorwa bikiza umurindi ikwirakwira ry'icyorezo nk'urugero haraho ushobora gusanga muri iyi minsi hari abantu baduhaye amakuru ejo bundi yuko hari abana barimo bakina umupira abana bakina umupira cyangwa se amakipe abiri 11 hari n'abantu bogeza cyo ni kibazo cy'imyumvire turagira ngo tunabwire polisi iragira ngo yihanangirize abaturarwanda ibyo abantu barenga ku mabwiriza ibintu nk'ibyo ngibyo bigaragara buri muntu wese aho bizajya bigaragara uwo mudugudu byabereyemo abayobozi bari hari bazajya babibazwa kuko ni ibintu bidakwiriye muri iki gihe abantu bagakina umupira bizwi ko kwegerana bitemewe uwo mukino urabujijwe mu byemezo by'inama y'abaminisitiri yewe na ministeri ya siporo yarabitangaje yuko uwo mukino nturemerwa ibyo ni urugero nari ntanze gusa rugaragaza ko abagifite imyumvire iri hasi itumva batarabona ubukana cyangwa se babizi ariko bagasanga babyirengagije ibyo bintu bidakwiriye kandi naho ngaho ni twese tugomba kubifatanyamo kugira ngo icyo kintu cyumvikane neza kuko uwo muntu yabirenzeho ingaruka zabyo ziza kugeraho hari igihe bizagera aho ngaho habeho gahunda yaguma mu rugo abantu bicare mu rugo ibi byose ni ingaruka z'abantu batubahirije amabwiriza narakoze cyane afande ngira ngo dokita cyari budufashe abantu bakomeje kwibaza ubutumwa bwinshi hano igituma nabaye nkugabanya kubusoma burasa nkaho buvuga ikintu kimwe ku bujyanye no gupima abantu bari butaho ubukwe bari bureme inama bari bugira amakoraniro cyangwa amahuriro barimo baribaza ngo ibi bintu bizakorwa bite ubundi abantu bazajya bazi ufite icyo cyangombwa cy'uko mupinyo ugasanga atarwaye azajya aza muri bwa bukwe cyangwa hari uburyo buhari bwihariye ku buryo abantu babasha ni hehe abantu basanga abantu kugira ngo icyo kintu abantu bacyumve neza ko abantu bakomeje kwibaza hari ikindi cyateye impungenge wenda na twese ko turaturaza kukivugaho hari uwavu ukoresheje ijambo rikomeye agize ati rubanda rugufi rutishoboye ntabwo rugiye kongera gukora ubukwe kuko leta ntabwo yakwishyura mituweli ngo nakwishyura yo kwipimisha covid ngo ukunde urongorwe hari inama tugirwa n'ubuyobozi ivuga iti tubyara abo dushoboye niba udashobora no gukora ubukwe ubwo no kurongorwa ubireke no kubyara ubukwe ntabwo ari serivisi y'ingenzi ni ikintu umuntu afata n'umwanzuro we kandi n'ushaka kubikora azabisabe ushaka gukora kuko ni amahuriro asabe mu rwego rushinzwe iterambere nibamwemerera ku bufatanye n'inzego z'ibanze bakamuha icyemezo polisi izaza ikora igenzura nisanga afite icyo cyemezo polisi irebe aho hantu bagiye kwiyakira ubushobozi bwaho niba harimo 30% bicaye intera yuzuye polisi irebe nanone ese abo bantu bose barimo hariya bafite icyemezo cy'uko baripimishije covid bikagaragara ko ntayo banduye kitarenze iminsi itatu nta kabuza bakaba bafite amazi bakarabye uwo muntu azakora iryo huriro rye aho hantu niba yabyemerewe n'inzego zibifitiye ubushobozi dokita urabihuza n'abibaza ukuntu abana bari hanze mu ngo zitifashije iyo mvuze zitifashije ni izitarubatse ibipangu ngo zikinge zishyireho zandike ngo hano haba sekirite cyangwa imbwa iryana abana barakina ku muhanda barakina barahura ibi byo ntabwo ntacyo kuba abana bashobora kuba bafite ubudahangarwa bw'umubiri ariko bakanduzanya noneho umwana akaza akanduza nyirakuru uri mu rugo nicyo umuntu yibazaga niba byo nta mpungenge biteye kuko mu gukanira urebye muri karitsiye n'ahandi abana barisanzuye pe ngira ngo nibyo twakomeje kugenda dutanga mu buryo tugenda twigisha abantu yaba mu makuru dutanga iyo bavuze ngo kugabanya ingendo zitari ngombwa cyangwa se iyo bafashe abakozi runaka bakababwira ngo
mukorere mu rugo cyangwa se bagafata mu isoko utanga urugero rya Kimironko hacururizagamo abacuruza igihumbi uyu munsi bakavuga ngo harajya hacururizamo kimwe cya kane cyangwa se kimwe cya kabiri ntabwo tuba twirengagije ko abo ngabo bagomba kujya gushaka imibereho bacuruza uwo muntu nawe iyo atashye agasanga abana be barabyuka ari mu rugo bakajya gukina bamusanga mu rugo ejo bikabuko ejo bundi bikabuko yakagombye kumva ngo ingendo zitari ngombwa ese zireba abakuru gusa cyangwa se na wa mwana ashobora kumubera intandaro yo kumuzanira icyorezo mu rugo ibyo niyo myumvire dukwiye gukoraho tukava mu buryo kumva icyorezo muri iyi minsi imyumvire yacu igatera imbere ikajyana n'uburyo bukwiriye bwo kukirinda abantu bandura ntabwo ari abakuru gusa n'abana barandura umwana ashobora kukwanduza ugasanga wowe ugize ikibazo rero niyo urebye mu masoko mu biki bitandukanye wenda nk'uko wari uvuze urabona hari amasoko harimo abagore bahetse abagore barahetse harimo abana batoye reba nari mvuze abahetse ngaba ugiye kurya kananasi dore ko izuba rimaze iminsi rica ibintu ifurusheti ngiyo bayihuriyeho urareba mu nkuru zikomeje gutambuka higeze haza inkuru abantu benshi abanyamakuru tunayibazaho ibibazo bikomeye yaje ituruka igicumbi kwa dokiteri uyobora ibyo bitaro yavuze amazina anavuga ko hari jera wa banki imwe runaka rekane kuyamamaza muri aya masaha y'ijoro abantu batashye ntawe uri buyigane abantu bose bari noneho agenda atanga izo ngero bituma abantu bavuga bati uzi ko nanjye nagiye kuri ya banki uzi ko jera yanshinye kuri sheke nkayisubiza uri kuri kesi uzi noneho umuntu wese agatangira akavuga ati nanjye nagiye muri iyo banki nanjye nategereje ko hatanga itangazo ngo abantu bageze mu isoko ririya soko mwarifunze mu gitondo naraye ndivuyemo nari ngiye gukora ijambo ngo naraye ndivuyemo hari buze abantu benshi ni icyo kintu ngira ngo muse nk'aho muduhuriza abantu bari kibaza kuba abantu na wa muntu yabivuze kuba abantu barwaye uyu munsi bakiri ibanga iyi ndwara ko atari y'uburangare ngo tuvuge ngo ni nka sida wenda kuko sida bavuga ko yandurira mu mibonano mpuzabitsina ijana ku ijana ubundi bayerekana bavuga batari kugenda sikovi uri ikiraya uri umusambanyi ibyo ngo ari byo bimundinda ariko kuva ko umuntu yanduye kovide yangwa mu nkuru ya dive wayo umunyamakuru wa arabiye uriya muhinde yavuze ati bambwiye ko ndwaye ariko sinzi ngo nayikuye he indwara udashobora kumenya aho iri kukigirwa ibanga ngo nibura turebe unagira icyo uvuga sinzi niba ari wowe uri bukivuge ariko nawe ukivuge nk'uwaje mu izina rya RBC impamvu ibitangazamakuru by'ubwoko bwose nk'uko bikoreshwa muri kampeni Gerayo Amahoro buri kinyamakuru cyose cyakoze inkuru yitwa Gerayo Amahoro bigera naho abana wamubwira uti baye Gerayo Amahoro kuko yumvishe iyo inkuru yabaye kimomo ibyo bintu utubwire ikintu kibura muri minisiteri y'ubuzima wa muntu umbwira ngo ureke kujya umuntu akamwe ngo ujye utahasasa buryame kandi ndi umucuruzi ntasakenda ngo nzapfa avuga ubwo muganga bivuze ko ntahe ngira ngo hari ikintu kimwe tugomba kumva kuba dufite icyorezo ntabwo bikuraho imyitwarire cyangwa se amategeko agenga ubuvuzi cyangwa se ubuganga kuvurwa ndetse n'amakuru y'umurwayi ni ibanga rya muganga n'umurwayi indwara iyo ari yo yose yaba arwaye kugira ngo ayo makuru ajye gutangazwa bisaba ko hasabwa uburenganzira umurwayi aramutse adashaka ko mumutangaza aramutse adashaka ko mumushyira wenda kuri televiziyo cyangwa se kuri radiyo ngo atange ubuhamya ntabwo umuganga ashobora kubirengaho ngo yexpose amakuru y'umurwayi kuko nicyo umwuga udutegeka nanjye ubwanjye ntabwo byanshimisha kubona bancishije kuri televiziyo mu gihe wenda binteye ikibazo kuba nacaho ngira ngo namwe mu gutangaza amakuru nta muntu mushobora gucisha kuri televiziyo icyo kintu uvuze inkuru ya televiziyo y'u Rwanda isohotse twaribaje tuti barimo barerekana umuntu urimo uvuga umwuka uzusubirayo
tubibaza umunyamakuru w'umugenzi wacu nk'abaganda bavuga ati abantu babyemeye bemera gutangaza ayo makuru. Ntekereza ko hakabaye hari ubundi buryo, nuko muvandimwe uyu kinyamakuru akorera mpuzamahanga nacyo yasaba umurwayi ati ndasaba niba unyemera ko nagukoresha, nishaka kudakoresha ishusho yawe nkakoresha imashini ikuriho abantu bakareba uko ipima bazi kubisoma bakabisoma, kwa kundi bavuga bati ubu ni ubushyuhe, ubu ni ubukonje, umwuka, nabonye igiraho imibare ibisobanura. Ibyo nabyo wenda abantu bakabireba batyo, harabura ikintu gituma tubona amakuru yo kwa muganga tukabonayo kuri televiziyo, tukabonayo abanyapolitiki baza kutubwira ko yakomeye, tukabonayo dokiteri we wirirwa utereta uko dosiye zimeze n'amakuru no guhuza ibimenyetso by'uwandura n'uko yahindutse. Ubona ikintu gituma abantu tutarimo kureba kwa muganga. Dokiteri w'ibyumba yarabivuze abantu bose, nzi abantu babyutse batonda ku bitaro bavuga bati twarahanyuze. Kuba inkuru yakozwe mu minsi ibiri yarakozwe, ngira ngo ni uko Minisiteri y'Ubuzima yabonye ko ari ngombwa ko ibyo bintu bikorwa. Kandi abo bantu bose bemeye gutanga ubuhamya ni uko baganirijwe bakabisabwa. Izo zose ni inzira zigomba kunyurwamo kugira ngo umurwayi amakuru abashe gutangazwa mu gihe yakwigisha abandi. Ntago ari uko tutabona ko amakuru dufite ashobora kwigisha abandi, ahubwo na privacy y'umurwayi nayo ni ngombwa. Biratuma ngaruka ku kintu navuze kare, ntago dukeneye ko abaturage bumva uburemere n'ubukana bw'icyorezo kubera ko mwabonye umuntu uri ku mwuka urembye ugiye gupfa, kubera ko mwumvise umuntu wapfuye, kubera ko mwumvise ngo kanaka muturanye yapfuye kubera COVID. Ahubwo inama mugirwa, amakuru yose muhabwa yakagombye kuba intandaro yo kwirinda. Hari n'ikindi kimwe nsaka kubabwira. Icyorezo ntago ari cya polisi, si n'icy'abaganga, si icy'abanyamakuru, ni icya buri muntu wese. Buri muntu wese ashobora kurwara. Umupolisi uje kukubwira ashobora kurwara, umucuruzi yarwara, n'umuyobozi n'umuganga ararwara. Ubuzima ni ubwawe ku giti cyawe. Nuremba niho uzaburembye, ntago ari umupolisi uzaburembye. Ni nayo mpamvu kwita ku buzima bwawe byakagombye kuba umukoro mbere na mbere wawe, aho kugira ngo bibe umukoro w'umuyobozi uza n'inyuma yawe akubwira ngo tugende ngo ubahiriza amabwiriza cyangwa iki. Ndatanga n'umukoro kuri buri muturage wese niyite ku buzima bwe, yubahiriza amabwiriza, abone mugenzi we abone nk'umuntu ushobora kumwanduza isaha n'isaha, umunota ku wundi. Dr. urimo tugana no ku musozo w'ikiganiro cyacu. Umuntu kugira ngo yipimishe ashobora kugana ivuriro, ashobora kugana kuri stade. Hari uwatubwiye ngo yagiyeyo iminsi ibaye icyenda ahamagara, baramuhamagaye ngo uze, urakekwa ko wahuye n'umuntu iminsi ibaye icyenda batamuhaye igisubizo. Harimo warabifata nko kumutesha umwanya kuko yagiyeyo ntibamuhe igisubizo niba arwaye cyangwa ari muzima. Ese umuganga wigenga amavuriro asanzwe ashobora gupima iyi ndwara? Sa nk'aho uha abantu amakuru kuri ako kantu mu munota umwe tugana ku musozo. Murakoze. Iyi ndwara kuyipima cyangwa se kuvura abakekwaho kuba bayifite biri mu buryo bwihariye. Ngira ngo tumaze kugira imibare myinshi y'abantu barembye kandi bakekwaho kuba bafite iyo ndwara. Birajyana n'abantu basaba gupimwa. Iyo ukekwaho kuba ufite iyo ndwara, hari uburyo bwabugenewe tukunyuzamo kugira ngo upimwe neza utakwirakwije iyo ndwara mu gihe waba uyifite. Ufite ikibazo wese kijyanye na coronavirus, ushaka kwivuza, nyamara ufite ibimenyetso, ushaka kwipimisha, ufite ibimenyetso cyangwa se hari uwo mwahuye wanduye iyi ndwara, hamagara 114. Buri munsi batugezaho abantu bashaka ubufasha nk'ubwo ngubwo, bashaka ibisubizo byabo, bashaka kwipimisha cyangwa se bashaka kujya kwa muganga nyamara bafite ibimenyetso. Urakoze cyane. Ngira ngo wenda nk'uko mu biganiro bitandukanye bya Flash dukomeza kugenda tugaruka kuri iki kiganiro ku biganiro bitandukanye bivuga COVID. Afande, ngira ngo turimo tugana no ku musozo. Abantu barasa nk'aho mu butumwa bugufi bakomeje kwandika, abantu barimo barababona nk'abantu mwubahiriza amabwiriza
kurusha kwigisha hari watanze urugero imodoka zirondo murazibona mu mihanda mu mujyi wa Kigali haba imodoka z'isuku n'umutekano ngira ngo niko zanditseho n'umurenge runaka daso n'abanyerondo b'umwuga bafata aba bantu bashobora kuba bafite amakosa bakoze cyangwa nabo batubahirije bakabashyira muri ya modoka inyuma nabo bakajyamo noneho wajya kureba ukavuga uturetse n'intera iriya modoka ishobora kuba idafite na siranse itwara abantu bangana kuriya icyo abantu baribaza icyo polisi ikwiye kukivugaho mu kureba uko mureba mu modoka zitwaye abagenzi cyangwa iyanjye bwite bakavuga niba yatwaraga abantu batanu hari uwateye urwenya kuri Twitter ati niba ari batanu ubwo baraba babiri n'igice kuko n'intwara babiri muramunye ibyo cyangwa mu nkarire ntware batatu ibintu nk'ibyo hanyuma kindi bakibaza ngo abantu baza kuri stade mwabafashe ko barengeje amasaha bakaza kwigishwa no kuganirizwa ukuntu bakwiye kubahiriza amabwiriza yo kwirinda bakarinda abandi barabaza ko niba hari uburyo buhari bwihariye babantu mwazanye bo niba mubapima cyangwa mubashyira hariya kuko hari ukuntu ngo iyo binjira ari igikundi abantu begeranye ugasanga uwavuye Kicukiro aza kuri iriya stade ahuye n'uturutse wenda i Remera nawe arimo ataha mukabahuriza kuri stade ya Kicukiro ugasanga abo bantu barahuye kandi mu mibereho yabo nta cyahandi buzabahuza niba nabo mbere y'uko binjira mubapima wa muriro n'utundi dushobora kugaragaza tugana ku musozo n'ubutumwa bwawe uri butange urakoze cyane nta muntu wemerewe kurenga ku mabwiriza bivuga ko amabwiriza arasobanutse imodoka zitwara abantu barenze ku mabwiriza tuba dufite amabisi atandukanye niba ari coaster isanzwe itwara abantu 30 ijyamo abantu 14 kenshi usanga ari na 11 niba ari minibisi itwara abantu 18 ijyamo abantu 8 ibyo rero birubahizwa izirondo izo niba bibaho aho bigaragara ibyo ntibikwiriye abantu baduha amakuru aho iyo modoka tubagira inama abo bantu ntago bikwiriye ntago abantu bemerewe kuko ibyo ngibyo ntabwo waba urimo kurwanya icyorezo nanone ngo ubu nagikwirakwiza ubushyira abantu mu byago byo kubyandura ibyo ntago byemewe ibyo sibyo niba hari ahantu byagaragaye abantu bari gutanga amakuru ibyo bikagaragara bigakosorwa cyangwa se abo bantu bakagirwa inama bakanahanwa kuko ntibyemewe nta muntu wemerewe kurenga kuri uwo mabwiriza birareba abantu bose icya kabiri wari uvuze uti kwinjira muri stade impamvu ya stade ni iyihe suko kasho zari zibuze zirahari ariko ni ahantu hagutse abantu bashobora guhana intera uko bisabwa rero ntabwo bishoboka ko abantu binjira ngira ngo mujya mubona n'amafoto iyo abantu barimo hariya baba bicaye bahanye nta nubwo bari na metero imwe metero nk'eshatu buri muntu afite aho yicaye niyo yamera gute ntaho aba ahuriye n'undi abo bantu barakaraba bapima umuriro no kuza baba baje muri izo bisi nababwiye za polisi bazihari ibyo bintu birubahirizwa urakoze amasaha ntabwo gupima tugeze gukora ku bufatanye na RBC hari iminsi imwe abantu bagiye bafatwa muri ayo majoro bakaza bakabapima mu rwego rwo kugira ngo abantu banabone ko wenda muri abo bantu nabo hashobora kuba hari abantu kuko mu by'ukuri ni abantu bafite ibyago byo kwandura no kwanduza abandi kuba barenze ku mabwiriza ya nijoro n'aya ku manywa byose afande vuga ku kintu cya nijoro dusoza amasaha aranzonze kuki amasaha nijoro abantu nubwo atari wowe uri muri kabineti wabivuze ariko nijoro ikintu gituma mubona byaba ari ibyago nka polisi urakoze cyane amabwiriza n'amabwiriza yarasohotse agomba kubahirizwa ibyo byo nizo nshingano za polisi ariko wenda tugarutse ku gishobora kuba kibitera cyangwa agushyira ayo masaha kuva ku saa tatu bikagaruka kuri saa moya nk'uko mwabonye ko imibare yarazamutse imibare ubwandu bwagaragara ugasanga 200 tugira inama nijoro ntimutuganiriza ngo iyo abantu bari muri guma mu rugo iri total cyangwa se guma mu rugo isesuye ntabwo batembera ku buryo bashobora kwanduzanya nijoro noneho ubwo rero niba amasaha 18 yo gusabana no kwegerana nubwo bitemewe iyo agabanutseho nibura gusabana nabyo birajya hakavaho amasaha 5 ishyira mu gaciro urabibona niba mushobora kujya mu byago byo kwanduzanya cyangwa kwandura mu gihe cy'amasaha 18 mukagabanya ayo masaha akaba 15 haba havuyeho amasaha 3 y'ibyago byo kwandura no kwanduzanya icyo ngicyo umuntu ashobora kugiheraho kugira ngo avuge ati nivuga ko niyo twanagaba tukamanuka bikaba no muri guma mu rugo ibyago byo kwandura no kwanduza abandi bizagabanuka ndagira ngo nsoze mvuga ni buri muntu wese uru rugamba arubyirugwe intero ivuga iti ntabe ari njye
urakoze afandi iyo kampeni ya ntabari uje irakomeje mudeste gipangana gatya rikwiriye kumvikana minisante niyo mpubutumwa niyo buke ko uburya igitangazamakuru kimwe kiba gifite abantu bake cyangwa runaka bagikurikira nimenye ko YouTube ubu ngubu ari ifite urubyiruko rwose hanyuma ajye no kubitangazamakuru byigenga gukururana muri izo modoka daso harabifata ikabazirikana ku mipira kugira ngo ishobore kumuke mu managinga ibyo gukosora ibyo gukosora biracyari bagasangira impingu iyo abantu basangira impingu ntago metere biri ibyo gukosora biracyari byinshi ariko minisante nibikora neza turizeye ko iyo myumvire izahinduka arakoze cyane mbese tuti bakunzi rero mwabanye natwe muri iki kiganiro hari byinshi byo kwibaza hari ubutumwa bwanyu bwinshi bwinshi butagira uko bungana ntasomye kubera ko amasaha atatworoheye ubundi mba mbona aya masaha ari menshi ari ku kiganiro gifite icyo kivuga amasaha tubana make reka dushimire mbese wabanye natwe muri iki kiganiro reka dushimire afande wadufashije rwose akongera kutubwira inshingano usibye ko ntekereza ko abantu bari byumve neza reka dushimire na Dr. Yvonne wadufashije arakoze cyane nshuti bakunzi rero mu kinyarwanda bavuga ngo magara arasesekara ntayorwe ubwo buri muntu akora ibishoboka arinda ubuzima bwe iyo urinze ubwawe urinze n'ubw'abandi nk'uko afande yarashoje abivuga ntaba ari wowe ntaba ari nge kandi covid iracyahari nubwo twe dutuje tuyibona nk'aho idahari tubona amasaha yatubangamiye iyo irimo iragira amahirwe yuko turimo kumva nabi kwanga kwemera gutekereza ko hari izindi mpamvu nayo iravuga iti ubwo habonetse irembo ryo ko abantu babumva hari izindi mpamvu nange ndazahaza abantu dufite uyu munsi ingaruka z'uko abana bacu batari ku mashuri n'ibindi byinshi bitandukanye bikomoka ko covid yagaragaye ku isi nshuti bakunze nidufatanya tuzatsinda ndabashimiye mugire ibihe byiza iyi ni flash genescovia mutesi kiganiro cya limited press.